we in your mama remote ingingo zituma regime iba weak cyangwa mu Rwanda nawe
aba wike cyane cyane agacika intege. Namwe ni murebe ukuntu bahagurutse muri iyi minsi hirya no hino. Nawuze ndeba ikigano cya ambasaderi Mukankusi n'abandi, wagaruka no kubakaraza b'ingoma cyangwa twita nabyita ngo kisimbo n'ijambo nyaryo, bose urabona bararwana urugamba kwibaza tariko kiriya gihugu gifite leadership, kiriya gihugu gifite umurongo. Twebwe se turwana nabo cyangwa duhanganye nabo twifuza kubindura, dutera intambwe dute kugira ngo tube macuwa nono tuvuge tuti twabakubitisha ibi nibi nibi nibi, aho hantu matekereze cyangwa tuzagana mu bindi biganiro. Turaza kureba rero uko bimeze cyane cyane abitwara gutya bavuze induru, tubaza kubigarukaho. Kayitare tuganiye ku ngingo aho bavuga nyine ku rupfu rwa Seyfe, mubona muri ko bavuze ngo byaracitse muraneretse ariko ibyacitse simbizi, iyo nayo tubaza kuyigarukaho. Turaza kureba ku kirego cya Ndagijimana yarezemo aregotsiye iriya ngingo ngenda bikurikira. Ahubwo ingingo ikomeye buriya nta nubwo ari kirego kiriya kirego, ni raporo yakozwe na n'inteko na sena mu mwaka wa 2019. Murebye ibyo bavuga abantu bari hano hanze wakwiyoza utariko abantu tuzahureye kugira ngo tubane mu gihugu, icyo nacyo ni ikintu tuzagarukaho ku byo twabateguriye. Turaza kureba, ntabwo ndibwinjire kuri iyi ngingo kuko iyi ngingo irebana n'usetse bagira, ntabwo ndibigaruke kuri mugoroba, ariko turaza kureba gato cyane muri iyi ngingo yasohowe na The New York Times uyu munsi. Nanone bavuzemo iki gato sindi wigemo kuko ni ingingo nini kandi kubayisomye mwabonye ko ni ndende cyane. Turaza kunyarukira muri Congo. Nanone amakuru mfite nyuma y'ikiganiro twagize ejo, nanone nuko ingabo z'u Rwanda zirimo kwambuka zijya muri Sud Kivu. Amakuru dufite nayahe turaza kuyababwira. Ikibazo cya idamanje cyo ntanu watinya kukivuga cyo ni ikibazo gihari mu Rwanda, ubona yuko nyine imitwe ikomeje gushyuha, ariko abantu bavuga bati nta kundi, tugomba guhangana, tugomba kurwana. Ese twaba tubyitwaramo dute? Ndizera ko izo ngingo zihagije, nimbara n'umwanya kuzivugaho zose kuri mugoroba kuko hari byinshi turi buganire, ariko icy'ingenzi ni uko turi hamwe twese. Nkaba mbabwira ni muze rero tuganire twese hamwe duhane ijambo. Reka duhere kuri ingingo ya mbere. Ingingo ya mbere ngo duheraho ni yateguwe na Comrade Kayitare kugira ngo nshyire ingingo zanjye ku murongo zose nanjye. Noneho tugendere rimwe, nyangane ndabona. Reka duhere kuri ingingo yateguwe na Comrade Kayitare Bernard, noneho ngendaza njya ku ya kabiri mbere y'uko tuzakomeza tuganira. Kongeye gusuhuza abanyarwanda, abanyarwandakazi muteze amatwi radio Itahuka. Uyu munsi muri kumwe na Claude Marie Bernard Kayitare i Pretoria muri Afrika y'Epfo. Dufite gusa kuri uyu munsi ingingo imwe nyamukuru tuganiraho, aho ikinyamakuru igihe.com gihanagurije ku banyarwanda bari mu ihuriro nyarwanda nyuma y'urupfu rwa nyakwigendera Abdullah Sef Bamporiki. Iyo nkuru turaza kuyivugaho turebe n'icyo abanyarwanda bagiye bayiganiraho. Abanyarwanda, abanyarwandakazi rero muteze amatwi radio Itahuka. Nkuko mubizi, nkuko mwamaze iminsi mubyumva, ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa Gashyantare uyu mwaka, twatakaje umunyamuryango w'Imena w'Ihuriro Nyarwanda RNC muri Afurika y'Epfo, akaba ndetse yari n'umuhuzabikorwa. Nyuma y'iminsi mike rero uyu Abdullah Sef Bamporiki, umuhuzabikorwa w'Ihuriro Nyarwanda RNC, yitabye Imana, arashwe, yishwe mu mujyi wa Cape Town mu ntara ya Western Cape. Icya kinyamakuru cyo mu Rwanda gisanzwe gikora ibyo leta ya FPR ishaka, kikandika ibyishaka n'uko ibishaka, cyitwa igihe.com, cyanditse mu kuboko kwitwa Musangwa Arthur cyangwa se Arthur ku itariki ya mbere werurwe, ni ukuvuga ejo hashize, kivuga ko ngo mu Ihuriro Nyarwanda RNC ngo igitima kitiha, ngo nyuma y'urupfu rwa Bamporiki ngo rwaciye igiko. Amakuru ngo agaragaza rero ko Sefu ariwe ari umwe mu bayoboke bake ngo batangiranye n'ishyaka rya RNC, ubwo
byashyirwaga ahagaragara na Kayumba Nyamwasa warumaze igihe gito atorotse ubutabera bw'u Rwanda ngo yagize uruhare mu gucengeza amatwara ya RNC mu Banyarwanda baba muri Afurika y'Epfo ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye byo hirya no hino ku isi. Ngo yagize n'uruhare rukomeye mu kwinjiza abanyamuryango bashya. Ibyo ndimo kuvuga ni bivugwa nyine n'iki kinyamakuru. Ngo harero ngo umuntu akaba yavuga ngo nka kamera inkuru nziza nawe wishwe arashwe mu mwaka w'2019 nyuma y'ubushyambirane yagiranye na polisi ya Afurika y'Epfo kubera kugaragara ukugaragaza umuhate mu gucengeza mu bandi imyumvire y'ubutagondwa. Ngo yagiye ahabwa inshingano zitandukanye uwo bari mu kuvuga nyine ni Abdulrasef Bamporiki muri RNC. Ngo yabaye umuyobozi wa RNC mu ntara ya Western Cape nyuma aza kugirwa umuyobozi muri Afurika y'Epfo yose. Mu mvugo z'uyu mugabo wari icyegera cya Kayumba Nyamwasa humvikanamo ubutagondwa no gusiga icyaha umuryango wa FPR Inkotanyi n'abayobozi b'u Rwanda. Mu kiganiro uyu mugabo yatanze mu mwaka ushize yumvikanye avuga nabi imigabo n'imigambi bya RPF Inkotanyi ndetse n'ubuyobozi bw'u Rwanda n'imvugo zigamije kubiba amacakubiri mu Banyarwanda. Muri iki kiganiro nk'uko igihe.com kibivuga ngo Bamporiki kandi yumvikanaga avuga ko FPR igenzura amadini ngo ku buryo ishaka ko ubutegetsi bwayo bumera nk'ubwa gisirikare. Ati ADPR bayigiyemo barayishwanyaguza bafata ubuyobozi bwayo baraburindagiza ngo bashaka ko ubuyobozi bw'amadini buhinduka nk'ubwa gisirikare. Ubuyobozi bwa gisirikare n'ubuyobozi bw'amadini akoresha Bibiliya ndetse nakoresha Korowani ntibuhuye. Bumwe ni ubuyobozi bwigisha imibereho myiza y'Imana, ubundi ni ubuyobozi bwigisha politiki. Nge ntabwo nzi imibereho myiza y'Imana niba hari umuntu ushobora kuyigisha, cyokora ubwo igihe niko kibizi. Iyo rero ni inkuru uko igihe cyayanditse mu makabya nkuru yacyo. Icyo rero ntabwo ari cyo kidushishikaje cyane. Ikidushishikaje Abanyarwanda, Abanyarwandakazi muteze amatwi Radio Itahuka, ni uko tugomba kubwira Abanyarwanda aho bari hose, baba abibumbiye mu ihuriro Nyarwanda RNC, baba abari mu yindi miryango ndetse n'imitwe cyangwa se amashyaka ya politike, baba abandi bose bumva bafite umutima mwiza wo guhagararanira uburenganzira no kwishyura ukwizana k'umunyarwanda, ko RNC kugeza ubu ngubu dufite ikibazo cy'uko twatakaje umuvandimwe, twatakaje umusangirangendo, twatakaje umuyobozi wacu, ariko nta na rimwe nta gikuba cyacitse ahangaha, nta n'ubwo badufite kuko ntabwo ari ubwa mbere bica umuntu, nta n'ubwo ari n'ubwa kabiri, nta n'ubwo ari n'ubwa gatatu. Iterabwoba ryabo turarimenyereye. Umurwanashyaka, umuyobozi, umuhuzabikorwa w'ihuriro Nyarwanda RNC muri Afurika y'Epfo yararashwe, araswa nk'uko abandi bayoboke cyangwa se abayobozi b'ihuriro Nyarwanda RNC bishwe, nk'uko inkiko zabigaragaje, haba ku barashwe, haba ku batewe ibyuma, haba ndetse no kubahotowe. Inkiko za Afurika y'Epfo zarabikurikiranye. Kuba rero polisi ngo yaba yarabahaye amakuru ibabwira ko ngo Abdulrasef Bamporiki yafatiwe mu gaco k'abajura, cyangwa se ko nyakwigendera Nkurunziza Kamiri wapfuye mu kwezi kwa gatatu umwaka wa 2019 nawe ngo yaba ngo yarashatse gutera ibyuma polisi. Ibyo nyine ni amakuru yabo, twebwe amakuru twe turi kuri ground turayazi, kandi tuzakomeza duharanire icyo tugomba guharanira. Kuvuga rero ko abantu badakatwa, kuvuga rero ko abantu bacitsemo igikuba, ntabwo ari ikibazo. Ibyo ngibyo ni ibyo buri gihe umuhanganye ntabura icyo akuvugaho. Umunyarwanda aravuga ati ubuze icyo atuka inka, aravuga ngo dore kirya gicebe cyayo. Aba bantu bisanzwe bizwi neza ko duhanganye, bisanzwe bizwi neza ko tuzaceceka, gusa ari uko bavuye kwizima bagaha amahoro Abanyarwanda. Uko byagenda kose
inzira byanyuramo izarizo zose nkuko intore zirusha intambwe mugenda ibivuga natwe uko byagenda kose tuzava kwizima ari uko bavanyeho karakajagari kabo aha rero muri Afrika y'Epfo nibyo koko turababaye nibyo koko turacyafite agahinda k'umuntu wacu watuvanywemo ariko turamenyesha abanyarwanda bose kandi tubahumuriza ko nta gikuba cyacitse tubahumuriza ko rwose abantu bari muri mwihuriro nyarwanda RNC ndetse n'abandi batavuga rumwe n'iri ya leta baherereye hano muri Afrika y'Epfo buri muntu yishyira akizana kuko iki ni igihugu umuntu ashobora kuvugiramo niyo polisi barimo barata ntabwo ari nka za zindi z'i Kigali zishyira abantu mu mashuka niyo polisi barimo barata turayegera tukavugana nayo tukayibwira ibyo twabonye nayo ikatubwira ibyo yabonye ntabwo sinzi neza abanyarwanda abanyarwandakazi buri muntu wese agira ababyeyi bamubyara buri muntu wese agira gasozi avukaho buri muntu wese aviwe cyangwa se akavi wabo agize ibyaha asize kandi igihe yashakiye kugaruka aragaruka akabihasanga uko byagenda kose uyu rero wise Kayitare ntabwo numva ko ari we uzaduhamagarira gutaha ngo kugira ngo tutaba Mordekai cyangwa tutibamba ku rubambo nkuko bimeze ibyo ari byose inkundura twatangiye tuzayikomeza kandi urugamba tuzarutsinda namo ngabo mwumva barata bamaze imyaka irenga 30 n'iyindi baza bagera mu gihugu abangaba bamwe muri bo birirwaga babungereza amagi cyangwa se ubusegereti kuri za bisi ubu ngubu inyenyeri zirabavuna urutugu abandi bahingiraga abaturage b'Abaganda ibyo ni ibintu bizwi abandi biciwe n'inzara mu nkambi ibyo ni ibintu bizwi kugeza ubu ngubu turagenda nkuko mwamaze kuvuga ko nyakwigendera Abdurasef Bamporiki bamurasiye umodokari ye bwite mu gihe abandi nk'abo ngabo muri iyo myaka yabo babungerezaga amagi kuri za bisi cyangwa se amasegereti mu gihe abandi babaga bicirwa n'inzara mu nkambi n'ibindi nk'ibyo byose RNC itaracitse umutwe ku bwa Colonel Karegeya izacika umugongo ku bwa Bamporiki uyu Hakiza Yezu nubwo yanditse intero ntoya cyane niwe wenyine mu bantu batanze komateri zabo ahangaha wabashije gushyiraho amazina afatika ngabo bamwe ba Gabiro ngabo ba Kigali ngabo ba Rwanda ibintu nk'ibyo ngibyo iyo rero ufite n'ubwoba bwo gutanga identite yawe bwo gutanga kwiranga kwimenyekanisha hanyuma ukajya hariya ukavuga ngo abatavuga nk'ibyo uvuga nabanzi b'u Rwanda icyo nacyo umuntu yakireba witwa Mitwe aravuga ati abajura bibasiye abantu babaziza ko baba muri RNC ntibasobanutse kandi koko ntibyumvikana niba koko abajura bataka gusa abantu baba muri RNC ni ukumenya neza abo bajura aho baturuka ahari we yaranditse ati uburyo iyi nkuru yanditse wagira ngo uyu mugabo abajura bamuhoye ko asanzwe aharabika leta y'u Rwanda arakomeza agira ati ngo nabakoranaga nawe muri RNC bose bafite ubwoba ko abajura bazagenda babica urusoro aba bajura ntabwo basanzwe nibyo koko abajura ntabwo basanzwe niba aba bajura gusa batumwa kuri RNC ubwo no kuvuga ko RNC itunze birenze iby'abandi bantu ikiza gusa hano muri Afrika y'Epfo mu myaka 17 pamaze nuko igihe kiragera bakabagaragaza igihe cyarageze abarashe General Kayumba Nyamwasa baragaragajwe barahanwa abateye iwe bagatwara za mudasobwa ze zafatiwe ku kibuga cy'indege mu mifuka ibyo bita kori diplomatique yoherezwa i Kigali biragaragazwa ambasade bayihingamo ubudehe abadiplomate barirukanwa ibyo birazwi abanize Colonel Patrick Karegeya baragaragajwe amazina yabo yaratanzwe inyandiko zisaba leta y'u Rwanda kohereza abagizi ba nabi ngo baze bisobanure zirahari ibyo byose abo bose nyine nibo bajura muvuga nk'uko n'ubundi namwe muyobowe n'ibisambo
nkuko Evode Uwizeyimana yabivuze agira ati igihugu cy'u Rwanda kiyobowe n'agatsiko k'amabandi nta gishyashya rero nta utanga icyo adafite amabandi aho aturuka harazwi abatera barazwi n'icyo bahora kirazwi ni ukurwanya ubugizi bwa nabi bakorera abanyarwanda nicyo bazira arakoze cyane Claude Marie Bernard Kayitare kuri iyo ngingo ya mbere kandi twanabigarutseho wenda mu bindi minsi yagize neza no kuba yashatse kugira ngo asubize abo bantu bandika ibyo byose ngushimire Claude Marie Bernard reka tujye ku yindi ngingo iyi ngiyi ndumva nta na komantari nayishyiraho abenshi nabonye iriya article mwari mwayinyoherereje ariko iby'i Kigali n'iby'i Kigali mubareke bakomeze bo biyandikire nyine bumva ko bakomeza gushuka abanyarwanda bababwira yuko bazakomeza kutwica cyangwa tuzikwa n'abajura bamugani bagira ngo buri muntu wese muri hano suhuye n'ikibazo abayo n'umujura uribaza utaba bajura bangana bate bari ku isi yose bari muri Rwanda National Congress bazajya baziza cyangwa bazajya batuga bitera ngo nuko ngo ari abajura babikoze ibyo namwe murabyumva wajya gushuka n'abana ndagira ngo tujye ku yindi ngingo ingingo ngira ngo dukurikizeho ingingo ya Kongo ingingo ya Kongo iraza kuba ndende reka tugaruke ku z'u Rwanda zirahari mwabonye inkuru ya The New York Times ifite amapaje menshi harimo na audio hafi y'iminota pardon hari umuntu wenda ushaka ijambo kuri ingingo rimwe karindwi icyenda gatanu ashaka ijambo cumi na karindwi icyenda gatanu ashaka ijambo urakoze cyane ubwo wari wibeshye reka tugaruke ahangaha murabona ko ikibazo cya porosesi bagina kiravugwa yaba imiryango mpuzamahanga ikomeje kwandika iharanira uburenganzira bwa muntu yose ikomeje kwandika murimo murabona ko Human Rights Watch zirandika n'indi miryango ariko ngiye ndagira ngo ngaruke gato ku bantu barimo kunyandikira bitewe na The New York Times ku cyegeranyo cyayo yasohoye kirekire cyane gikubiyemo amateka menshi ya Paul ay'intambara uko byagenze muri Milikorine n'ibindi ariko ndibanda ku gace gato abantu banyandikiye kandi nanjye numvise ni nk'amagambo ya Rudasingwa Theogene ni umunyapolitiki nk'uko abantu bajya bambwira abantu baravuga bati ushaka kuba utemera umuntu ariko wanakwicecekera ese iyo umuntu afashe umwanya wenda akavuga ati sinemera vizi y'umuntu cyangwa sinemera ibyo akora ese birakene wa mugani nanjye nabyibaje ariko ko ntabwo iyi ngiyi ari ishakwe niyo mpamvu navuga ngo muzajye kwishakwe wenda kugira ngo mwe mwibarize ariko kubivugaho wenda ntacyo bitwaye nk'uko abantu babinyandikiye barimo kubinyoreza ngaha Theogen Rudasingwa a former field doctor with the Rwandan Patriotic Front and former Rwandan ambassador to the United States who turned against Kagame and fled the country in the early 2000s told me that he considered Kagame to be a violent and insecure dictator but the alternative presented by Rusesabagina and his ilk he said was far worse I would rather have Kagame in power than these miserable groups like the FLN ako gace ka 25 Kagame ni umunyagitugu Kagame ni umwicanyi Kagame ni ikibazo ku banyarwanda ariko uba prefera kugumana Kagame kugira ngo wemere abo ba miserable bo muri FLN cyangwa abo miserable groupe za ifereni iyobowe na Rusesabagina ubutumwa bwanjye ni bwinshi ariko sindi ubusoma ngaha bamwe bati ushaka kudakunda umuntu ariko iyo umuntu ari mu byago ntawe umuvugaho ati ntawe useka imbohe imbohe iba ari imbohe ubundi umuntu aratabara cyangwa agatabaza uko ashoboye uyu ati political ideologies ushobora kuba zitandukanye ariko iyo umuntu yabaye imbohe abantu bose baramutabariza niko nanjye mbyumva ariko wenda buri wese afite agenda ya politiki akina niko biteye mwazajya kumwibariza rero wenda ku giti cye impamvu bariwe mbona abanyapolitiki hano hanze bose ku kibazo cya Paul barafatanye urunana nshimire RBB rwose RBB irakora akazi keza kandi irimo amashyaka wenda yumva ko afite ibyo yafatanya ariko hari n'amashyaka amwe yanze kwifatanya na RBB kandi mbona RBB ihora yandika
isupportinga itabariza Rusesabagina nubwo utemera politika Rusesabagina ariko Rusesabagina ni imbohe Rusesabagina ari mu gihome tuzi neza ko nta butare uri mu Rwanda tuzi neza ko Kagame ari serial killer n'umwicanyi sans frontiere havuga ngo wa prefera Kagame kuruta kujya kwemera the miserable group comme FRN na magambo rwose abantu banditse hano ubundi byari kuba byiza amajyanye kwishakwe mukaza yakoya yababariza yari kuko sinjya menya n'igihe bakorera ntago mbizi ntibindeba ariko kuba mu byanditse ngaha ntabwo ari uvuga ngo sinabikora ku matire ko mwabinyandikiye nuko ubutumwa bwanyu muba mubworeza kandi tukabyumva so ni ikintu nanjye ku iti cyanjye nubwo n'abantu ari umunyapolitike ariko buryo ni umunyapolitike ari uburyo nyine ufite ukuntu uvuga ibintu ubwo wenda bizaba private conversation nk'iyo usinge nubavuze ati ibyo navuze byari private conversation the New York Times rero nayo wenda bivuze kuriya ntiri kuzabivuga ariko kuba bemera uti Kagame ni mubi Kagame ni umunyagitugu Kagame ni hize ni umuntu ufite uri insecure ni umudictator byose ukabivuga ariko ukendinga uvuga ko prefera Kagame kuruta Rusesabagina na FRN byo nabyo byica ibyiza wenda bavuze mbere wenda abantu bari kugweraho na credit bakavuga bati wabivuze neza ariko iyo urangije uvuga kuriya ariko sinubwa mbere wenda anyway ubwo nuko mbyumva nanjye ugeze kuvuga ati ya kugira ngo arane sifata ubutegetsi Kagame yabugumana nyine urumva hari izindi nyungu za politique nari nabyibagiye urakoze cyane kuba unyibukije urambwiye uti Serge ati nayo ubagirwa vuba ati ibyo yavuze 2016 ntabwo byibuka hata kugira ngo arane sifata ubutegetsi Kagame yabugumana nk'ibi rero aho kugira ngo Paul na FN bagire icyo bakora Kagame yabugumana so iyo ni politique wenda tusigaye dukora tutanazi cyangwa abantu babatanumva by the way ariko kuba mwabinyandikiye ni byiza ko abantu babivugaho ariko byazaba byiza mugiye kuri radio ye mukamwibariza ubwo nunde naza azavuga ati ndaprefera ko Kagame agwa n'ubutegetsi kugira ngo afate ubutegetsi finalement simba ni uzafata ubutegetsi niba atari we wenyine mwenyewe shako ari ushaka ubutegetsi wenyine shako yikundira ubutegetsi kuruta undi munyarwanda shako kuba mfite visite itandukanye n'iya Paul Rusesabagina ariko Paul iyo ari mu bibazo nk'ibi undi munyarwanda wese aha niho haza unity ku banyarwanda abanyarwanda bati dushyire hamwe kuko tugomba gukorera hamwe ntabwo abantu bose bazaba president ntabwo amashyaka yose bajya ku ntebe ariko iyo atari njyewe ibyawe ni ngo wumva womboke niba atari njye turatugana ngo bimeneke Theogene Rudasingwa a former field doctor with the Rwandan Patriotic Front and former Rwandan ambassador to the United States who turned against Kagame and fled the country in the early 2000s told me that he considered Kagame to be a violent and insecure dictator. But the alternative presented by Rusesabagina and his ilk, he said, was far worse. I would rather have Kagame in power than these miserable groups like the FLN. Ngai ngukorero nshuti wateza matula dita woka, dikanteri na mge, ugo na wabugina ni mkaza jakuliza diwe yewe nda kumubaza, fitena wabakurana, aliku ini audience ya chua nukita wukumundi nhabu gotu ya tufuga kubinungi, aliku iyo bibaye ngombwa gutya mubisabye bivugaho gato ku murongo wa telefone hari nimero 6998 niba ari igitekerezo cyifuzo kuri ingingo turagwa ijambo ya urakoze cyane Serije banje kugusaba kwisegwaho kuko hari yavuze n'imba hari ndikanaho nawe ntabwo mwumva neza ariko urasa nk'uvugira kure Yes, maje kukwisegura kuko ari jambo uvuze ngona nsa nkaho ntabyumvikanaho nanjye ku gitete ku bwanjye ngenyine ngewe ngenyine sinzi ko n'abandi hari abashyigikiye muri icyo gitekerezo cyanjye burya amata arera iyo atera abari mu mwanda iyo babonye umwe agatotsi baravuga ati aya mata ari mu mwanda ati ntabwo yera rero ntabwo wafata umuntu ngo ntiwamuvugaho ngo kubera yuko ngo ari mu yindi pariti kandi ari gukora ibintu bitandukanye n'ubumuntu ubu dufite ikibazo abanyarwanda bari kwigaburamo ibice bibiri nimba ujya ukurikira ama social media ukajya muri za radio zitwa YouTube urabona ko abanyarwanda bari muri mirongo
bari mu Rwanda mbere ya 94 n'abanyarwanda bavuye hanze nyuma ya 94 abari mu Rwanda bari baza SKT aba bantu nibwoko ki abari mu Rwanda impande zose atari kuvuga ngo n'abatutsi n'abahutu abahutu n'abatutsi ari mu Rwanda noneho umuntu akihanukira aka ari docteur ari hanze y'igihugu arivuga ko ari kurwanya ari muri opposition akerekika akavuga iryo jambo iri mu kuri radio ku binyamakuru byumva n'isi yose nziza eske nibaza twaruzwe nandi abanyarwanda ye ntago mbyumva sinumva uko ukuntu nabisobanura aba bantu hari ikintu kigomba ku kwicarirwa mbere y'ibindi bintu byose abantu bakicara bakaganira n'igiki kugira ngo witwe umutegetsi ni ubuhabwa nandi mu gihugu cy'u Rwanda wabuhabwa nandi kugira ngo umutegetsi icyo kintu rwose abantu bagomba kwicara kuko intambara yabaye muri 90 batera u Rwanda baturutse hanze bavuga ko bazanye demokarasi ibyavuyemo ni uguhanura indege ari umukuru w'igihugu bavuze kurangiza imishyikirano ya Arusha imbaga y'abantu hari mu kabato n'abatutsi barashira noneho aho kugira ngo bice buryo iki kintu cyabaye niyo mbaru tuyigize ingorane zose turimo ahubwo noneho bakomeza baherekana ko ari bo bantu bahambaye kwakoze ibintu bikomeye kuruta iby'abandi bantu bose bagiye bakora bigaragara yuko abanyarwanda hari ikintu kinyegeze muri bo badashaka gusira hanze bituma abanyarwanda batoya rubanda rugirwa giseseka rukomeza ruhashirira tutazi ibibazo by'abanyarwanda ibyo ari byo by'abantu bavuga ngo ni abantu bize bari mu mashyaka bakomeza bavuga ngo warwanya igitugu nawe uri do prince y'igitugu gusa tubagena se imigambi yiwe ntuzamutore nimba udashaka kuba perezida uzajye kumutora ariko abanyarwanda bazamutore wenda be perezida wabo nawe uzajya mutanga ibitekerezo byawe abanyarwanda bagutore be perezida wabo ariko urabona abanyarwanda aho bageze umunyarwanda araryamba ntibucyari uri mu gihugu ruri hanze mu kanya rumaze kuvuga wicwe muri South Africa ngo ni amabanda batera akabita yica RNC gusa amabandi yose ashaka abantu bo muri RNC gusa nta rindi bandi nta wundi muntu ashobora kwitwa n'ibandi n'umwe muri RNC umuyobozi wo muri RNC umuyoboke wa RNC niwe muntu witwa gusa muri Afurika y'Epfo no hanze utavuga rumwe na leta y'u Rwanda niwe witwa gusa noneho umuntu avuga ngo ari kurwanya leta yatake akasubira mu Rwanda ko yari perezida yari sekretari jenerali wa FPR bakahava n'amahoro bakagenda bagategeka noneho bakazahirimira hamwe bose icyarimwe murakoze urakoze cyane titre y'ikiganiro cyanjye wayibonye ntangira nyine mvuga nti turasabwa kumenya neza uwo duhanganye kuruta kuvuga ko tumurwanya ni ibintu biba byumvikana ariko nanone wasubiza amasima wa mugani dufite ikibazo niba buri wese yumva ko niba atari njye bigomba gusenyuka kandi si ubwa mbere natwe twarabibwiwe bavuga ati aho kugira ngo abefate ubutegetsi Kagame yabugomana ntabwo bintunguye rero kuba New York Times yabyanditse gutya ko ariko yabibabwiye ubwo Serge ndagira mubwire ko radio ishakwe njye ndayikurikira amagambo bavuga ntahataniye ntayabari i Kigali n'abantu batagira ikintu na kimwe bashima ninde umuntu atabona ko RNC ivuye n'aho igiye ninde muntu atabibona adafite amaso ninde atabona opozisiyo nyarwanda nyayo iyo ariyo nta n'umwe icyo bagomba kumenya bamenye yuko ibyo bakora byose ntago ushobora kurwanya umuntu ariko ntiwarwanya igitekerezo ni igitekerezo cyamaze kwinjira mu bantu nimba twarabonye ukuntu yanga kuva ku butegetsi akirukana agashinga irindi shyaka ku ruhande tukareba n'abantu ukuntu bagiye bagenda badashobora kwicara ngo baganire n'abandi none se ngo duhe nicyo afite kubwira
umuntu kuri byagutwara iki ko bitakuza nicyo ufite nta kindi ariko miliyoni 12 z'abanyarwanda zikeneye amahoro nawe urimo reka bayashaka bayashake urakoze urakoze cyane umuvandimwe reka tujye ku zindi ngingo ubwo turi muri politiki kandi abanyarwanda barumva kandi abanyarwanda bamaze guca kenge imyaka yose twabonye abavuga kuri twabonye abafite inyungu mu komeza kuvanga abanyarwanda andizera yuko byumvikana hari nimero 4-3-0-6 niba ritaze kuri ingingo ijambo ryanyu komera serivisi komera ikaze mu kiganiro ni se kabindi muvugana ni se kabindi ariko reka mbanze nkihanganishe ku rupfu rwa Comrade Saif Bamporiki yes twese yarambabaje navuga ukuntu mbigira ariko n'ibisanzwe gusa mpamya ku rupfu atari ikintu cyo kudukanga kuko n'ubundi n'isezerano twavukanye uwemeye kuvuka yemeye no gupfa ikiri no gupfa nk'imbwa ugapfa nyine uri guteranya abantu ko nguko kandi uvuga amajambo wishakiye yewe rero ntabwo ndi kwemera ko ibi bintu banditse ko bavuga ko uyu mugabo Theogene Rudasingwa yabyivugiye ariko kandi ntibyantangaza kuko n'ibitari ibi biravugwa niba nta audi ihari reka tubanze turindire kandi yewe burya ariko se ahubwo nakoze ni ufashe watse ijambo utateze amatwi oya je mbonye kuri message ngo yogera to have Paul Kagame done FLN ntabwo numvise audio kuko hari ibindi bintu narindimo reka none ariko audio ni New York Times kandi ntago bamubeshye kandi afite uburenganzira bwo kubajyana mu nkiko nabihakana ubwo bazabara mukotinze baramubeshyeye ariko odi hari ni umunyamakuru wabo amfeye ni ikinyamakuru Theogene Rudasingwa a former field doctor with the Rwandan Patriotic Front and former Rwandan ambassador to the United States, who turned against Kagame and fled the country in the early 2000s, told me that he considered Kagame to be a violent and insecure dictator. But the alternative presented by Rusisa Bagina and his ilk, he said, was far worse. I would rather have Kagame in power than these miserable groups like the FLN. Komantero kurambere ko tujya kwinyi none se kweri je hari ibintu mvuga nkavuga ngo inkotanyizo hanze abantu bagahita banyumva nabi nk'uyu Rudasingwa niwe wa mbere yahagaze aravuga ati kweri genocide yabayeho nibyo arabitanga muri yone aravuga ejo bundi ati namwe bahuturo nimuhaguruke mudekare genocide yanyu none aka kanya araza ati reka ahubwo ngo mbone bari abahutu bo muri FLN ahubwo nakwifatira Kagame akaba ari umuntu muzima kandi muzi imyaka igihe yamaze avuga ati Kagame aha rero abantu nkaba simbumva sinshobora kumwumva na gato ariko ye hari umurafiki wenza kwibariza neza nkamubaza ukuntu politiki yabo imeze nibyo nababwiye ntabwo bishoboka abantu mutarivangura neza ngo mumenye ngo turi mw'uyu murongo abangaba turi kumwe ariko abantu nk'aba bari kubyinisha mu zurunga yesi imbyumva kandi ngira ngo amasaha iyo dimaze Theogene Rudasingwa n'umunye politike yari kuba yamaze kubimenyomoza niba bimaze amasaha rero arenze 12 atarabinyomoza ubwo ni ukuvuga ngo nyine ni ko abibona ubwo nyine bamuhaye imyanya nta kundi nagende asubire akosore kuko nk'ejo hari ikiganiro cya Karasira na Ntunze na Karasira na Mubaraka nacyumvise mu gatondo hano buri gucya Mubaraka yavuga ati Theogene we yagiye kubera ruswa ariko hari ibyaha bisaza ati iyo bimaze igihe ariko kandi Mubaraka ariko nibagaruke baze bashinga amashyaka bubaka igihugu ngira ngo nibyo yumvise nawe aragiye nta kundi ariko murumva ko ibi bintu birababaje kandi biteye agahinda twari dukwiye kwigwa kuvuga ukuri ibitubabaje ibyo dupfa twese nta muziranenge arimo tukabivuga tukabishyira ahabona nta muntu afite ikintu yibangikanije niba ari ibyo banenga bakabinenga nkavuga ntego ye mako nakoze ibi ndabyihanye dore ngo umurongo wa politiki none nk'umuntu ashobora gukurikira ibi bintu bya Theogene Rudasingwa
araza kubifata gute nziko yavuye muri RNC ngira ngo hari byagiye gukosora nakandi ariko mako reka rero wenda nuko ntafite umwanya wo kugira ngo nkubaze mfite nabandi bantu bashaka gufata ijambo ngaha amfite abanyarwanda bakurikira amagambo y'isukari kuruta kujya muri fungo barebe icyo umuntu azanye ku isahani aya magambo ahubwo mugenzi wanjye nuko aje akambwira ati kubera tutabivuga abandi bahita banyakira ati wirengaje abivuga ava muri RNC ati aho kugira ngo RNC ifate ubutegetsi Kagame yabugumana ayo kugira ngo FNL ifate ubutegetsi na Paul Kagame yabugumana so ni urumva hari imvugo nk'izi z'abanyapolitiki bataka kugira ngo abantu babajye inyuma akaza gukubitari ati muzaniye icyifuzo cyawe nje kukigucuruzaho nawe uti uriwe munyapolitike abanyarwanda bagomba gufungura amaso bakamenya icyo bakeneye icyo bashatse kugira ngo ntibagakurikire gusa buhumyi bajye banareba icyo uwo muntu apropose n'icyo afite yazanye abanyarwanda none reka nkubaze akabazo kamwe ntaravaho aracyari kumwe na wa wundi Francois ni bamwita nde ngarambe nde wa wundi yakunda kuvuga iby'ubutunzi ninde ndamwibagiye no urashavuga Joseph ngarambe bari kumwe mwe bafite cyaka byabo byitwa ishakwe batarindira Joseph ngarambe ndaza kumuhata ibibazo kandi ngira ngo ari kunyumva reka bari kukubaza navyo nkubajire kandi mperiza abandi niyo mpamvu navuze nti wazaye mubaza reka tujye ku bandi bagenzi bacu bashaka ijambo kuri isi topic nari mfite cyane ariko ni ibitekerezo byanyu noneho twe twajya ku zindi ngingo dufite urakoze cyane hari nimero hari nimero 0357 ikaze mu kiganiro muranyumva ikaze mu kiganiro turakumva neza nashaka kuvuga gatoya kuri ibyo Rudasingwa Théogène yavuze amfete ibintu yavuze ntabwo yabeshye yavugisha ukuri kubera ko yerekanye umuntu akore uwo ariwe kandi murazi ko Kagame yababwiye ati umunsi muzashyira hamwe tuzumvikana urumva kuba yavuze amagambo nk'ariya kandi abangagwanya ubutegetsi bw'i Kigali urumva ko yerekanye ahantu ahagaze murakoze murakoze cyane reka tujye kuri nimero 1831 murakoze Serge muraho mukomere cyane yego ndagira ngo mvuge kuri Rudasingwa ngira ngo Rudasingwa iwe ni opoza wa opozisiyo iwe ararwanya opozisiyo ni ukuvuga yavuye mu Rwanda avuga ko ahoze ubutegetsi bwa Kagame ariko nta nubwo yari yahuze kuko yaraburanye urubanza yaburanye rwo kubujura ibyo niko byagenze noneho baramureka gusa ko atsinze kwari kugira ngo bamureke gusa araza kugenda igihe agenda nta kibazo igihugu kigeze kigira ngo Rudasingwa yagiye yavuye mu Rwanda nta n'abamenye ko Rudasingwa yahuze kuko Rudasingwa yari umuntu wari ufashwe nk'umuntu abantu bari bazi ko atari umuntu wubaha abandi bamufataga nk'umuntu usuzugura hanyuma aragenda ariko igihe Koloneli Karegeya ahunga igihugu cyamenye ko hari umugabo wahuze igihe Kayumba Nyamwasa ahunga igihugu cyaranyeganyeze baravuga bati hahunze abagabo ngira ngo bamaze guhunga nibwo yabegereye izina rye aba aribwo risa nk'aho rizamutse ryazamukiye kuri nde kuri Kayumba na Karegeya kuko iyo aza kuba umugabo igihe ahunga aba yarashize ishyaka rya politiki ntabwo yigeze arishyira kubera yuko nta mbaraga yari afite noneho igihe yari kumwe n'aba Kayumba yavugaga Kayumba ni umugabo Karegeya ni umugabo batandukanye Kayumba ni umwicanyi Kayumba ni ibiki baragiye ngo wengo agiye kwifatanya
go n'abahutu go babwire ko Kagame ngo yabishe none aramwavuga ngo ko ntabwo yakorana ko na Rusesa bakina Kayumba ntanye ko Rudasingwa ni opoza wa opposition ntabwo ari opoza wa leta y'u Rwanda ni opoza waba opoza waba opoza ba leta y'u Rwanda dokuvuga arasa n'umuntu akorera leta y'u Rwanda kuko ibyo leta y'u Rwanda ivuga nawe nibyo avuga rero ntabwo ari opoza n'ubukozi wa leta y'u Rwanda murakoze urakoze cyane muvandimwe birasa nkaho uzi byinshi rimwe wenda ntabwo igihe kiragira ngo abantu babimenye ariko urasa nkaho ubizi uranabindusha ahubwo by the way urabizi byinshi cyane wenda bizagarukaho igihe ari ngombwa ariko kuri mugoroba ntabwo ari topic yari iteganyijwe reka rero mbashimire mwese mutazi icyo kuri kino iyi topic ari gwitari nyamukuru kugira ngo tuyiganireho ariko ndizera ko wa mugani uko mwabisabye ubwazababwira impamvu yatumye abwira The New York Times aya magambo cyangwa nabyo bizaba private conversation bitari biteganyijwe kujya ku karubanda reka tujye ku yindi ngingo dufite kuri mugoroba kuko turazifite nyinshi duhere kuri Ndagijimana mwabonye yuko yatanze ikirego kandi abenshi bakomeje kutwandikira bati ikirego cya Ndagijimana gifite ukuri nta muntu wakwihanukira ngo agushinje ko ari wowe uri muri centre cyangwa uri hagati rwose y'abapfobye n'abakana genocide n'abajenosideri bari mu Faransa ngo umve yuko warekeraho wabyihorera aregotsiye ndetse na Madame Daforoza uko mubyibuka Kagame ba imidari y'igihango n'abantu yambitse imidari kwenda kubangurika kuri YouTube murabona aregotsiye na Madame Daforoza n'abantu nyirubona ko bakorera systeme kandi baranabihemberwa bite nuko mu gihugu cy'u Faransa nibo bahungeta abanyarwanda batuye ndagira ngo iyi nkuru nabwo ni Kayitare wayiduteguriye tuyitega amatwi mbere yuko dukomeza tuganira uyu munsi ambasaderi Jean-Marie Ndagijimana ubarizwa mu Bufaransa akaba yarahoze ari ministre yigeze kuba ambasaderi ngira ngo kuva muri 1990 kugera muri 1994 yari ambasaderi mu Bufaransa nyuma aza kuba ministre w'ububanyi n'amahanga muri leta ya FPR ni ukuvuga muri 1994 ariko nyine biza kunanirana arahava nk'uko abandi bose byagiye biba ikibazo bakava mu gihugu ambasaderi Ndagijimana Jean Marie rero wabaye ambasaderi nk'uko tumaze kubivuga yatanze ikirego ipari mu Bufaransa ari naho atuye arega uwitwa Alain Gauthier ngo warezwe akaba akuriye ishyirahamwe ngo rishakisha abakekwaho uruhare muri genocide yakozwe mu Rwanda ngo baba mu mahanga ngo kugira ngo bashyikirizwe ubucamanza nagerageje gushakisha no kubaririza uyu Alain Gauthier kuko ntabwo nari nsanzwe muzi icyo twaje kumenya nuko aregutse ari umu Fransa warongoye umunyarwandakazi witwa Daforoze Mukarumongi ndetse ngo bishoboka kuba uyu Daforoze Mukarumongi ari mubyara wa Kabarebe arengutse rero akaba ari we bashinzwe kuyobora kiriya kintu kimeze nk'ishyirahamwe ngo rishakisha abakekwaho uruhare muri genocide yabaye mu Rwanda icyo bita CPCR CPCR uyu rero arengutse umuntu mbere yo kunakomeza ni inkuru umuntu yakwibaza niba koko abanyarwanda baba barabaye bakya cyane kugeza igihe ikintu nka kiriya gishingwa umuzungu ese mama hari uwo yaba yariciwe ese mama hari ubwicanyi yaba yarahagazeho akaba wenda ashaka kuba umutangabuhamya ku nimero ya mbere ibyo byose yewe ndetse nuriya Mukarumongi niba koko ari mubyara wa Kabarebe ndahamya simuzi ndahamya neza ko nawe ntawaba yaramwiciye
kuko iyo bari bari na turahazi n'abishwe aho bari bari turahazi ikirego rero cya honorable Ndagijimana ngo cyaba gishingiye ku biri mu nyandiko y'ikinyamakuru kitwa The New Times ngo kikaba kibogamiye ku ruhande rwa leta y'u Rwanda icyo kinyamakuru cyasohotse mu kwezi kwa Nyakanga mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri ni ukuvuga umwaka ushize hari ku itariki ya 28 iyo nyandiko rero ngo ikaba yaravugaga ko bamwe mu bashinjwa na leta y'u Rwanda gukora genocide cyangwa se ngo kugira inyengabitekerezo ya genocide iki kinyamakuru ngo gisubiramo amagambo yaregukiye avuga ko ngo Ndagijimana ari umutima w'iyo network mbese ni nk'agatsiko ngo yabo bantu bashinzwa ibyo gukora genocide cyangwa se kugira ingengabitekerezo ya genocide mu Rwanda baba mu mahanga amahuriro rero y'umuco ariko bahura bafite ngo amahuriro yabo y'umuco ngo ariko ngo bahura bafite izindi mpamvu za politiki ntabwo nzi neza ko umunyarwanda abujijwe kuba yahura na mugenzi we bakaba baganira politike ibi niyo baganira umuco niyo bakwicara bagasangira icyo kunywa ndumva ibyo ngibyo ari uburenganzira bwa buri muntu honorable Ndagijimana rero ngo yaganiriye na BBC agira ati kuva kuvuga ko ndi umutima cyangwa se ndi amasanganya nzira y'abajenosideri ati sinshobora kubyihanganira akaba ari nacyo cyatumye ngana inkiko ibi bintu umuntu yabyita bya bindi mu kinyarwanda bita guharabika BBC rero yagerageje kuvugana n'uriya muzungu aregukiye ariko ngo ntiyabonetse ngo agire icyo abivugaho ambasaderi Ndagijimana we akavuga ko atihishe mu Bufaransa nk'uko iriya nyandiko ya The New Times yo ku itariki 28 Nyakanga umwaka w'ibihumbi 2020 ngo ibisubiramo amagambo yaregukiye bivuga ko ngo ari mu bantu bagaragara no mu biganiro ngo bitandukanye atabihisha ni inkozi z'ibibi ubona ambasaderi Jean-Marie ubivuga ati jyewe rero ntabwo nihisha kuko ntacyo ntinya Ambasaderi Jean-Marie arakomeza agira ati arakomeza avuga ko yizeye ko azahura amaso ku maso na aregukiye mu rukiko agasobanura iby'iyo mvugo yamuvuzeho nk'uko nyine nababwiye ko ari imvugo yo guharabika nk'uko nabibabwiye ambasaderi Jean-Marie Ndagijimana ni umugabo rwose mukuru usheshe akanguhe ni umuntu udakwiriye gukekwa mu bintu by'amanjwe nk'ibyo ngibwo ariko niba koko uyu muzungu w'umufaransa nawe mu by'ukuri uhagarariye ibyo atazi amushinja ko yaba ari umutima wa network y'abagizi ba nabi ngo bakoze genocide mu gihe Jean-Marie ari mu bantu babaye ba mbere kuba muri guverinoma yitwa ko yahagaritse genocide nabyo umuntu yabyibazaho cyokora ikintu kidatangaje kandi twese dusanzwe tuzi ni uko ibyo leta ya Kigali ivuga n'abivugisha buri gihe bavuga bivuguruza nguko rero niko na Jean-Marie bimugendekeye ibyo aribyo byose iyo aza kuba yaragize uruhare muri genocide ntabwo yaba yarahawe uriya mwanya kandi n'ubu ni umuntu utagize utihishe udakeneye guhunga inkiko aho ari harazwi ngira ngo yakagombye kuba yarafashwe baramutse bamushatse Abanyarwandakazi rero mwari muteze amatwi ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi reka tugihinire ahangaha tubashimira kuba mwakomeje kudutega amatwi mukomeze mugubwe neza kandi mutugezeho ibitekerezo byanyu naho ubutaha ni Claude Marie Bernard Kayitare i Pretoria muri Afurika y'Epfo reka twongere dushimire Claude Kayitare urimo kudufasha kandi n'abandi bose no kubivuga mbashimire Claude wakoze cyane sibyo ko ndi nkura duteguriye iyo yari ya kabiri ndagira ngo ngaruke kuri mwe
turi kumwe murumva ndagije imana kuva 94 ajya muri leta ntanarahire akavaya akagenda muzi byamuvuzwe yo yateruye ngo agafaranga cyangwa ngo yanyereje amafaranga akamera byivugiye ati yatwaye amafaranga ya naya naya ariko nawe yarababwiye ati kuki mutandeze kuvuga ngo nari ibyo ariko nimujya mundega ibyo iyo babivuze nawe yarababwiye ati evidence iri ko mutandeze bagaceceka bikarangira icyo cyo kibazo cyatuzinduye ahubwo twe turareba ngaha kuki irego yatanze arega gotsiye amagambo ya gotsiye ntabwo ngiye yantunguye kubera ko aya avugwa na Bizimana avugwa n'abayobozi b'u Rwanda niyo ubwo ateye ikibazo kuruta n'ibivugwa na gotsiye none ukareba n'andi magambo avugwa hari raporo yasohowe na Sena y'u Rwanda mu mwaka 2019 nta munyapolitike n'umwe nziri uri hano hanze nta radio nimwe wenda hari nke zitavugwa ariko iradiyo itakirimo bad way rwose hejuru dushyirwa ku rutonde nyine rw'abantu bapfobya rw'abantu babiba inzangano cyangwa babiba amacakubiri ariko kumva nka gotsiye wa mugani kiriya kiganiro hari The New Times mu kwezi kwa karindwi avuga ko ndagije imana rero mutima wabo bashakishwa cyangwa abo ba negationiste mu Faransa hagati ya Rouen na Orléans na Paris none ndagije imana kaza ari wenyine sento umutima wabo nyine uri aho ngaho ugomba utuma bashaka kuba bariho bakomunika bavugana bakora ibikorwa byabo iri association bavuga bakabakore bahuriramo ariko ugasanga wenda ndagije imana n'ugiye kuba ko ari we coordinateur wabo nyirizina iyi centre rero collectif des partis civils pour le Rwanda ya Gotsiye iyo nta kindi kintu rwungita abanyarwanda hari imanza nagiye njyamo mu Faransa nagiye mu nkiko mu Faransa mu manza zimwe mu banyarwanda baregwa mu nkiko iyo atari Gotsiye aba ari Daforoze yes barasimbura n'ahantu hose bahungeta abanyarwanda umugore iyo atabonetse n'umugabo bahari ariko umunsi arayikiriye cyangwa igihe cyose baragendana ni nayo mpamvu yabahaye iriya midari y'igihango avuga ati mufate iyo midari ni iki kandi mwibuke ko ari n'u Rwanda rufinansa uyu muryango n'amafaranga y'abanyarwanda ni wowe yajyana hariya kugira ngo bahe Gotsiye na Daforoze bakomeze birukanwe nyuma y'abanyarwanda ntabwo mvuze yuko haba hatari abantu bashobora gukurikiranwa bitewe n'uko nyine hari n'ibimenyetso ariko ikibazo n'uko mu Faransa ho ni ikintu kizwi aregotsiye na Madamu Daforoze business yabo n'umunyarwanda bivuze yuko badafite ibibazo mu imanza cyangwa amadosiye bafunga imiryango ntabwo babaho ntabwo barya batungwa n'iki nka bya bindi harya yitwa ngo iki wa mudamu nanone Rudasingwa yarashyizeho yes yamushyizeho muri RPF Lakia Omari na ibyo ni amateka murabizi ndakeka ari umwetiyopiyene kazi niba ntibeshye wari warashinze ONG yirirwaga ifata abantu hirya no ku isi kandi mu nyumve neza ntabwo bivuze ko hatari abantu bakoze icyaha bakwiye gukurikiranwa ariko nka Lakia ni leta ni RPF yamwishyuraga akurikira abantu ku isi rwose abantu ba mbere barusha n'ahandi hose uriya mudamu ni we watunga agatoki leta y'u Rwanda yamuhaga liste we akaba akazi ari ugukurikirana so ni hari abantu baba bashinzwe ku kazi nk'ako nyine bite nuko bagomba gukora ku kazi n'uwo muntu waje yakubwira ati njye ni job nahawe na kazi nahawe ntabwo ikosa ni ryanjye bampaye ikiraka njye ndi ku kazi yes baguha akazi ese ukeka ko ufasha umuntu uwo ari we wese ukeka ko akeringa ku banyarwanda mwumva Gotsiye atugirira impuhwe kuko ngo ari aregotsiye ngo atugirira mu Faransa atugirira impuhwe twebwe nkandi amafaranga Kagame arayasuka akayabaha abagize amahirwe yo kubona ikiraka cye cyo kurwa twiruka inyuma twe nk'abanyarwanda abanyarwanda bo bagomba kubyumva kuko natanye bivuga ni turasabwa kumenya neza uwo duhanganye kuruta vuba ko tumurwanya ibyo ni ibintu kandi zakundagije imana yumva muri iki gihe cyose tukorana mbona arabizi kandi abisobanukiyemo ndeka mu magambo yanjye twumva ibyo yatangaje BBC mbere y'uko mbaha ijambo kuri ingingo ndagira ngo mbanze mvuge ku wundi umuco wanjye sinkunda kujya
mumanza iyo bitari ngombwa ariko ahangaha nasanze nta bica ku ruhande kuko wa murongo utukura bamwe bavuga usanga wararenzwe ubundi bakunze kumvuga bakanyandika mu binyamakuru ariko cyane cyane ibinyamakuru bikorera leta y'u Rwanda bavuga ko ngo mfobya genocide cyangwa nyihakana kandi ntarigeze mbikora cyose bikaba ari impamvu za politiki ariko noneho namureze ko avuga ko ari njyewe ngo uhuza abajenosideri bo mu Bufaransa yavuze ko ndi umutima wa network y'abajenosideri mu Bufaransa icyo kirego rero sinshobora kucyemera cyane cyane iyo kivuzwe n'umuntu utazi n'amateka y'u Rwanda umuntu udashobora kuturusha gukunda abacu bazize jenoside akabikwirakwiza mu binyamakuru muzi uko bigenda muri iki gihe bavuze ngo uri umujenosideri cyangwa ko ukorana n'abajenosideri ushobora gusanga wateruwe wagiye ibyo birego ushinja bwana Alain Gauthier yabivugiye hehe yabivugiye mu kinyamakuru byasohotse mu kinyamakuru cyitwa The New Times cyo mu Rwanda verisiyo y'icyongereza none umaze kumva ko harimo ibintu bitagushimishije biri muri icyo kinyamakuru wagerageje kukivugisha oya amategeko ntabwo abisaba ntabwo abyoblija hari ibinyamakuru bihora bitwandikaho ntabwo wahora ubabaza ngo kuki mwabibuze ahubwo njye nagiye mu bucamanza mu nzego zubahiriza amategeko yino kugira ngo babaze umufaransa nkanjye wabibwiye ibinyamakuru byo mu Rwanda ikirego cyarashyiriwe cyarakiriwe cyane rwose sinshobora rero kwemera njyewe abantu bose bazi uko nifashe igihe cya jenoside bazi ko nanjye niciwe abantu muri jenoside bazi ko mu nyigisho ntanga zose ndwanya jenoside n'abayikoze n'abayikora ubungubu sinshobora kwemera ko icyo cyaba kinyandikaho niyo byavugwa n'umuntu nka Alain Gauthier ufite imidari yahawe n'u Rwanda ntabwo rero njye nabyemera rwose none Alain Gauthier wagerageje kubanza kumubaza mbere y'uko utanga ikirego ntabwo yakwemera ko tuvugana urabizi ko niyo ngiye gutanga ikiganiro mu buhame ahita akora itangazo akavuga ko ngiye gupfobya jenoside kandi ntaranayikora ariko hari muri nyandiko yavuga ko hari amahuriro y'umuco ariko abantu bamwe bagahuriramo bafite impamvu za politiki abibwirwa n'iki icyo gipimo cyo gusoma ibyanditse ku mitima y'abantu niba bavuze bati ni association culturelle kuki akeka ko hari izindi mpamvu zabahuje kubera iki none se arebe ko hari n'izindi asosiyasiyo n'andi mashyirahamwe ari parire ahandi hose nayo y'abanyarwanda batari n'impunzi baturutse mu Rwanda basanzwe bakorera n'ubundi na FPR cyangwa inguma i Kigali aho ngaho niho tutumvikana na Alain Gauthier arabeshya akabeshyera abanyarwanda rero ibyo ntabwo tubyemera rwose Ladita ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana kuri BBC nkuko abisobanura ese ubundi abanyarwanda bavuzwa n'icyo uburenganzira bwo kwiyasosiya bitewe n'uko biyumva mu bitekerezo byabo kumbona hari amasosiyasiyo y'intore hirya no hino ese bivuze yuko buri gihe bahuye babaganira iki kubera ko abandi batakira za asosiyasiyo zabo kwiyasosiya ngo bitewe n'imyemerere yabo n'imyumvire yabo yes ntabwo njye mbona n'ikibazo hano kiri kumva yuko Alain Gauthier aba yumva buri gihe ko bagiye kuganira politike ese ubundi politike irabujijwe no kwiganira cyangwa uravuga tuzanabarega ko baba bagiye kuganira gutegura indi jenoside nk'uko mubibarega no mu Faransa se abantu ntibafite uburenganzira bwo kwiyasosiya uko babishatse ariko banyarwanda murabona Kagame ibintu yatuzanyemo njya mbona mu masitete atandukanye abantu bafite asosiyasiyo hari abakina umupira w'amaguru bagenzi bacu b'abarundi bakubita ingoma hari aho nzi mu masitete abana b'abanyarwanda babyina bitewe n'uko biyumvamo n'uko babizi nagiye muri Canada mbona abana babyina hamwe hari ibintu ubona ko abantu bishyira hamwe ubwo uzavuga ngo ko njye ntari muri la groupe buriya baraganira politike cyangwa baraganira cyangwa banategura jenoside cyangwa n'abajenoside n'abanegasiyonisite nimurebe aho dutuye n'ibirometero twagenze kugira ngo tuhagere niba abantu bakibona abantu mu ndorerwamo nk'iyi ni ikibazo gikomeye cyane ahubwo nari nkigumaze ariko kubera iki ntihagera muri bara bene wacu b'abanyarwanda ngumva baze n'uko babayeho cyangwa nanjye ngo tunaganire hari ibyo nabungukiramo bahita bavuga bati aha uri ikigarasha nigeze gufata indege ndumva nawe babwiye niba ufata indege njya i Dallas hari habaye komemorasiyo ya jenoside ndagenda rwose baranyakira
ngumana nabo rwose turaganira komemasira rangira twiyakira nyimara kubatangira kuvuga bati uriya muntu ninde wamuzanye uriya muntu yageze ahanga hati uriya muntu bakwitahuka uriya muntu ninde wamubwiye kuturanga abantu bose rero twaganiriye babashije kuri ntura gatware bababaza ati uriya muntu yageza yakandagira ahanga hati ninde wamuha invitation ninde wamuha location aho duherereye abo babaje batari ko ni umunyarwanda ari mugenzi wacu bati muzi uwo ari we uriya muntu muzi ibyo akora muzi icyo agambiriye ku Rwanda abantu basigaye bari muri interrogatory nenagiye nyine ariko amakuru yangezeho ko abantu bose baravuga ati yahamenya ate yaje ate so, hari kera nyine ariko murumva icyo dufite nk'abanyarwanda dufite amateka y'u Rwanda ariko umuntu akavuga ngo ntabwo nahura nawe kuko uje uzanira ikibazo cyangwa uzabuzanwe n'ikindi ni ikibazo gikomeye cyane ku murongo wa telefone kangaruka abagenzi bacu gatandatu icyenda icyenda umunani kino kibazo cyandagije Imana avuga uracyumva ute kuba aregutse yewe amushinja akaba avuga ko ari we mutima w'abajenosideri kandi bo iri asosiyasiyo ivuga ko ni asosiyasiyo y'abanyarwanda bahuje umuco bashaka kuganira ibyo bashatse ariko simba n'ukuntu babigerekaho ibya jenoside n'iby'ingengabitekerezo ijambo ni ryanyu urakoze cyane Serije ikintu cyatumye uyu munsi njya mfata umwanya kujya kuri radiyo itahuka icyo kintu njye ndibaza esike nk'umuntu agosti wari w'umufaransa wabaga mu Bufaransa ahagararira abanyarwanda mu bintu bya jenoside gute abijyamo gute icyo ni kibazo ngiye niba ikindi kijya kabiri buriya abanyarwanda uko bangana hose bari mu gihugu cy'u Rwanda muri 1994 nta muntu n'umwe atabuze umuntu we muri iyo jenoside Biragije Imana ari kuvuga ni ari mu bantu ba mbere batangiye kuzana iryo jambo jenoside n'igihugu cyacyo cyafatwa mu kwezi kwa karindwi ahanganye n'abo ba Rudasingwa babuze abantu kujya gutabarwa ayo ni amajambo yagiye yivugirwa kandi nta n'umwe yigeze ahakana muri ako ngaho hose ikintu rero kimbabaza kiruta ibindi bintu byose kiri kumbabaza cyane wagira ngo turi ba bana b'imfubyi ababyeyi babo bapfuye bakaba bafite ba se wabo na ba nyina wabo bakabata bakaza bagatoragurwa n'undi muntu w'umunyagahinga akaba azajya avuga ibibazo byabo akavuga amateka yabo akayagoreka uko ashaka bigamije n'inyungu ashaka ku isambu yabo hagezeho abanyarwanda baturikaga kuri ya kwa Izamanje ari umucikacumu akavuga ibintu nka biriya kugeza ubwo imitwe y'abantu bose isi yose icanganyikirwa abanyarwanda bose barabyibaza ati ni ibiki igiye kuba habuze umuntu n'umwe ufite leadership mu gihugu cy'u Rwanda ushobora guhaguruka buryo ati sigaho murekeraho ibintu bishobora kuba bibi kurusha uko byabaye noneho umuntu w'umuzungu agahaguruka akivuga ibyo yishakiye kuri Ndagije Imana wafashe risike yo guhagarara imbere y'abantu y'abazungu agahagarara imbere y'abanyarwanda bari kurwana na FPR ari abarwana na FPR na FPR ubwayo akavuga ati ibi bintu biri kuba nyabure n'umutabare ibintu biracika umuntu nk'uriya akaba ariwe ahagarara none abanyarwanda hakaba abanyarwanda bamushyigikira icyo ni ikintu kigahita cyane nimba koko abantu bashaka amahoro mu gihugu cy'u Rwanda nibemere ibyabaye hari umusaza ajya avuga ngo emera akabura kuzi Rwanda maze imyaka 27 amabi ndetse n'imyaka 31 amabi abaye atangwe mu gihugu cy'u Rwanda abana bayabonye ari impinju n'abagabo hageze aho ibi bintu birambikwa hasi urafata abajenosideri urafata abajenosideri uri gushaka abajenosideri wabanje ugashaka
bari abantu babuze abandi amahoro babuze abantu kwicarana ngo baganire kugira ngo ibibazo birangire imyaka 31 irangiye bicare baganire kugira ngo abuzukuru babo bazasigara ahantu batunganirizwa bazi ko bafite igihugu uyu muntu akwiye kwamaganwa n'umuntu wari we wese w'umunyarwanda atari kuba ngo ndi intore ngo nibwo ni ikigarasha ngo nibwo ni umujenosideri mu Rwanda buriya mu minsi iri imbere bituza gushaka umujenosideri n'ikigarasha n'inkotanyi tukababura bose tugasanga bose ari ntuza bari davanze mu bintu tutazi ibyo ari byo mu minsi iri kuza murabona ikibazo abanyarwanda bazajyamo atari ikibazo gikomeye cyane abantu twamaze gufata igihugu cyacu tukagijugunyira inyoni kandi cyari gifite bene cyo gifite abagabo ukagihereza umuntu umuntu utazi ngo umuhaye ngo ni umurinzi w'igihango arinda igihango cyiza cy'amafaransa cy'abanyarwanda gute icyo ni ikintu gikomeye cyane abantu bakwiye kwicara ndagije imana se ari kuvuga ngo ntagomba kwicara n'abandi bantu ngo baganire no ku muco w'ikigo cyabo kuganira kuri politike se ko arabibuzwa kubera iki kuva kera ko ari umunyapolitike ko ari ambasaderi mu gihugu cy'ubufaransa akaba yarahagarariye u Rwanda mu buryo bw'ukuri kuko agahagarara hagati na hagati adahengamiye ku nkota cyangwa adahengamiye kuri izo nterahamwe abafaransa bakamwemera ubu ngubu we ajase yavahe ajya he ari umugore ari we bose ko batazi niyo jenoside ariko sinzarebye ngo atakwa nyiri ubukoze abantu bagiye bavuga jenoside bigarambiye umuntu yari yibereye ibugande ngo jenoside umuntu yari yibereye muri Nairobi ngo jenoside umuntu yari yibereye ari uwakoze jenoside ari uwayikorewe abo bantu bazi amabi babonye n'ibibazo byabayeho abo bareke aho nimba hageze kuba abo bantu bicara bakaganira bakarangiza ibibazo byabo nta kindi bagombye kubaha rugari uyu munsi Obadiah yakinguwe ijambo ryavuzwe na Musenyeri Rucyahana yavuze ngo yikuyeho umubabaro yari afite ashyira nk'ubumuntu bwo kwigisha abantu kubabarira no kubabarirana ubu yakorewe jenoside abandi uri umuzungu birababaje nta kintu nabivugaho ariko aba bantu bagomba kwitonda kuko abacikacumu bafite ibikomere abandi bakoreye bafite ibikomere impande zose z'abanyarwanda zifite ibikomere bakeneye ko babona umuntu abafasha bakareba ukuntu babona ikibo muri ibyo bikomere kugira ngo baruhuke murakoze urakoze cyane ubivuzera neza kandi ni nayo mpamvu n'indi ngingo imbere y'isoza ijya gusa n'iyi kuko ikibazo kirangaha umuntu wita undi umujenosideri cyangwa umunegasiyoniste cyangwa wumva yuko uwo muntu ari ruvumwa niwe uba ufite ikibazo hari icyiswe imyigaragambyo cyabaye ku gatandatu abantu benshi baracyitabiriye ku rundi ruhande ariko abitwa kuba abakaraza b'ingoma ba FPR baracyamaganye barimo ba Olivier Nduhungirehe harya umuntu abinterahamwe iyo atabemera atabashyigikiye ariko iyo ahinduye side akaza ku ruhande rwa Kigali interahamwe zihabwa welcome zihabwa ikaze zijya muri ambasade zijya muri kamenisi zijya mu nama y'umushyikirano zijya muri Rwanda Day interahamwe iba ihinduka umutagatifu iyo iri mu bikorwa bya leta Rwanda Day inama y'umushyikirano ambasade guhungeta abantu izo nterahamwe murazakira nta kibazo ariko niba umuntu avuga ati simbashyigikiye ndajya mu bindi wenda bati interahamwe zahuye iriya Twitter ndongere yo benshi bayikoruseho se wenyine n'abandi bakaraza b'ingoma b'i Kigali n'abandi bitwa ngo n'abarescape bari mu Bubiligi nabo mbona ko bifitiye trauma yabo baba bahaginga interahamwe wenda reka mbivuge mu magambo yazo uko si byo bivuze muri ambasade basangira refu babahari
icyo basimbize niba ari byeze niba ari defa ariko amafoto arari bose babahuje urugwiro nabo ndabona abitwa ba rescape ba complaining bati inaramwe twahuye ariko ikigano cyabaye kuri iki cyumweru nkuko nabibyumvise nabibonye mu binyandikira cyatumye abantu bose baguruka batera amacumu abakitabiriye kubera iki bafata umwanya kwamagana bitabye ikiganiro ariko batamagana abo bahuza urugwiro muri zambasade muri Rwanda Day muri Kamenesi muri Ngwino Urebe n'ahandi interamwe nkuru ziri kumwe nabo kwanza ngiye nta nubwo nzi kumva ngo uri interamwe wowe uri inkotanyi ndareba amafoto nibyo byandikwa nibyo ndimo gushingiraho ntabwo ni business yanjye I don't care wa mugani aho wajya n'uburenganzira bwawe ariko iyo ufashe umwanya ukavuga ngo aba bantu ni interamwe barahangaha ariko iyo muri kumwe mwicaranye bahinduka bazima kuko wewe ubafite mu nyungu zawe iyo hypocrisy irimo kubuildinga mu banyarwanda ivuze iki amafoto mwanjye mu nyoro zano ndayafite menshi muri za ambasade mbarya amafaranga y'abanyarwanda ariko umuntu atandukanye nabo bati nina ramwe kandi nimwe mufite mu nyungu zanyu abanyarwanda bazakomeza kuguma muri mukino kugeza ryari rwarakabije nina ramwe ari mu mashyamba ya Kongo ageze Kigali ahinduka umuntu muzima Kiguruve nguwo ari kumwe na Nyiramungi bari muri senide cyangwa mu nteko n'abandi Olivier Nduhungirehe na Mbarushimana singabo no sudwa bakunda Mbarushimana atakiri nera hamwe no Olivier wamubatije ukamugira muzima Nadia Kabarira se yavuga ko yabatije Mbarushimana akamugira muzima none se nge ngiye muri kiriya kiganiro mpinduka intera hamwe ne kuko nifatanye nabo twumva ibintu kimwe harya intera hamwe nuko bakoza mu bwongo bango nahindutse cyangwa urabatizwa abenshi babigarutseho cyane babi barabitwandikira ariko ni ibintu biteye ikibazo inkuru nanone ni comrade Kayitere wikozeho ari nayo yanyuma dukora uyu munsi reka dutega amatwi imbere yuko tuyiganiro birambuye banyarwanda banyarwanda kazi dukomeje kuri iyi nkuru yanditswe ku rukuta rwa ambasaderi Nduhungirehe Olivier aho yanditse asebya abantu ngo baba baragiye mu byerekeranye no mu kiganiro cyo gusabira irenganurwa madame Damange rya Mugwiza Yvonne aho yavugaga ko ngo abantu bagiyemo ngo harimo abantu basanzwe bakorera akazi kabo kuri YouTube mu Rwanda ndetse harimo n'abanyamakuru bafite amakarita y'ubunyamakuru mu byukuri uyu mugabo yashakaga gushashariza aba bantu kugira ngo bagire icyo leta igire icyo ibakoraho nkuko isanzwe ihutaza abanyamakuru ngira ngo mwumvise ko urubanza rwa cyuma rwatangiye ibyo byose ni ibintu bagenda nyine bashakisha kugira ngo umuntu wese ugiye ahantu badashaka batunga agatoki maze ahite amererwa nabi Ambasaderi Nduhungirehe Olivier numwe muri ba bantu bavuga amagambo nayo ateye isoni amagambo adakwiranye n'urwego bariho ni mugenzi w'abitwa ba Edouard Bamporiki ni mugenzi w'abitwa ba Evode Uwizeyimana n'abandi nk'abo ngabo bavuga gusa kugira ngo batungire agatoki leta ibahatse maze babone uko bahakishwa abandi bantu kuri iyi nkuru rero yanditswe ku rukuta rwa Olivier Nduhungirehe irababaje cyane kubera ko abanyarwanda ntabwo bari bakwiye kurangishwa ibintu nka biriya kubera ko ahanini buri munyarwanda ajya aho ashaka agakurikirana icyo ashaka nuko abyumva kuri Olivier Nduhungirehe nubwo yibagirwa vuba cyane Olivier Nduhungirehe iriya leta yagerageje kuyicacura uko abyumva nta uyobewe ubwo yari secrétaire d'état muri ministère y'ububanyi n'amahanga muri ruriya ruhara rwe niba ari uruhara niba ari kwiyogoshesha igipara yahoraga akubitwa inkonji na madame Louise wari ministre we Olivier Nduhungirehe rero akanwa ke na n'ubu karacyakora kwa kundi abantu benshi bakibaza niba afite ikintu agendereye abantu benshi baribaza batese uriya mutipe arashaka kugira ngo ahabwe undi mwanya hejuru y'uwafite ese arashaka
guteranya cyangwa se guhohotera gusaba guhohoterwa kw'abantu bagenzi be cyane cyane zo ko abenshi muri we muri bo babanye nawe Iburayi ese uyu mugabo arashaka kugera kuki ibyo byose icyo ashaka kugeraho niwe ukizi ariko ahanini icyo akwiye kumenya nuko nahoze mbona ari abantu banyohereje message hano bavuga ko ngo arimo kugerageza burya nawe ngo ni umunyamategeko arimo kugerageza ngo kuba yasimbura witwa Businge ejo bundi nawe wavuze ibintu bitumvikana none niba rero nabari niba nawari ibyo ngibyo ashaka kugira ngo abiboneshe imyanya ngira ngo harageze ko abantu babagabo bibagirwa ibyo guhakishwa abandi mu gihe umunturiya w'umugabo umuntu uvuka mu muryango uzwi wihagazeho ukomeye akagezaho ajya gucinya inkoro kugira ngo akunde abonye umwanya niba ari byo koko byabiteye agahinda abandi baravuga bati Olivier Nduhungirehe ngo baheruka ari mu mahanga bakavuga batese mama yaba nawe yaragiye muri biriya biganiro nibyo nukuri none se wamenye ute abantu babigiyemo utagiyeyo ikibazo gusa nuko yagiyemo akabyumva yamara kubyumva agahinduje kera akajya kuvuga amateshwa kugira ngo gusa ejo atazabazwa impamvu yabigiyemo bitabaye ibyo nta ambasaderi muzima wo gutumwa mu nama nk'iriya cyangwa mu biganiro nk'abiye Olivier Nduhungirehe rero ibyo ni bisanzwe kuri wowe cyokora ruri abandi rutakwibagiwe icyo ni cyo kintu ugomba kumenya kandi mubo bagomba kurwanya mubo abanyarwanda bagomba kurwanya nako karimi kawe karimo nabyo ugomba kuzabibazwa igihe nikigera arakoze cyane Claude Marie Bernard Kayitare wadufashije mu kiganiro cyacu cy'umunsi twabateguriye reka ingingo nacyo byinshi nyivugaho arabisobanuye ibi bintu ubona natangiye mvuga nti intambara hirya no hino wa mugani ingengabitekerezo ni abanegasiyoniste abapfobya abakaraza b'i Kigali abandi muri ambasade muri Amerika n'abandi bitwa ngo bashyigikiye ubutegetsi hirya no hino urabona ko niyo nkuru wagira ngo niyo politiki niyo isigaye ikinwa nta yindi nkuru igihari muri iyi minsi birakwerekana rero ko abanyarwanda hari ikibazo gihari kandi wa mugani wanareba nk'ukuntu umuntu yita abantu andi mazina kandi bitangizwa na leta by the way ni leta ibizana cyangwa bitwa ko bakorera leta niyo leta nayo nibaza ukuntu yabona ibintu bikorwa nk'ibi gutya ikabyihorera abantu bakomeza bakora ibintu mu izina rya leta bumva ko bafite ubwo budahangarwa leta ntibahagarike bibereka rero ko niyo leta nayo ni icyuka nyine ikintu cyitwa umwe n'ubwenge bw'abanyarwanda ntabwo uzagishobora byarananiye ibintu batakoze mu myaka 27 ntabyo bazakora n'uwabaho undi mwaka cyangwa umwaka nawo ni mwinshi no kubabwira ngo bamare umunsi ntacyo bawubyazaho umusaruro ni ikibazo gikomeye cyane urumva bibereye gusa mu bantu bo gushaka ingengabitekerezo mu mitwe y'abantu wo gushaka ibyo bemera n'ibyo batemera iterambere rirabananiye inovasiyo irabananiye amajyambere ntakigenda birirwa babeshya ngo bateze imbere abanyarwanda wateze imbere umunyarwanda ute mukibiri mu bibazo byo kwirwa mushakira kumenya icyo umuntu ategereza mu mutwe ingengabitekerezo buri munsi ingengabitekerezo banyarwanda banyarwandakazi ntacyo navuga rero kirenze ibyo Kayitare yaravuze kuri iyi ngingo reka naruke ku murongo wa telefone niba ari ushaka gutanga icyo kuri ino ngingo mbere yuko tujya ku ngingo ya nyuma gatatu kane gatatu zeru gatandatu niba ritaza kuri ingingo ijambo ryanyu yewe aho numwe serize numwe waho bavuga ko ndagije imana ngo ari wahagarariye abajenosideri ari wapfobye kandi ibyo bintu yarabihombeyemo gusa nta bintu byinshi mbivuga kubera ko yemerutse kubwira abantu ko umutungo kamere wa FPR ni jenoside kandi FPR yayigizemo uruhare rukomeye kubera ko rero itinya ko uwayitanga nawe akayirega mu nkiko ishobora kugira ibibazo niyo mpamvu ikoresha ingufu buri munsi kugira ngo ikomeze gutera abandi bantu ubwoba ariko niyumvira ko abantu bakiri bato twari dukwiye gufata ijambo ku bintu bijyanye na jenoside ko turayize kandi yakozwe tuyibona kuko aba batamiyo agize ikintu avuga aharanira uburenganzira bwa muntu
bahita bahaguruka ati reka reka uwo ni umujenosideri. Ubwo rero siniyumvisha ukuntu bazaza kunyagiriza amako ngo wakoze jenoside. Ntibinashoboka, ntibanayinshinza, bagomba bavuge ko nyipfobya n'icyo giti bashyizeho. Jye navuze ko tutegerezwa kucyurira tukareba, kuko nibo bayikoze, barabizi neza ko bayigizemo uruhare. Nabo bahutu bandi bazi ko bakoze iyo jenoside. Jyewe twahurira hose uwo muntu muzi nkavuga ngo uyu muntu yakoze jenoside namutanga. Ariko rero sinumva aba jenosideri basigaye hanze, kuko nkurikije ibihumbi by'abagabo bari kuborera mu gasho, abandi bapfiriyemo gusa kubera ko ari abahutu, bagomba kubaka imitungo yabo bakabagiriza ko bakoze jenoside. Ibyo birahari. None rero nta bandi bantu bazamara agahinda abo batama birirwa bafunga buri munsi atari abasore bakiri batoya, abo binyegeza ngo ntibashaka kujya ku social media. Sinzi ibyo bagura na Kigali, kuko ndagize Imana niba umuntu ashobora kumwagiriza jenoside, kandi uwo muntu ngira ngo nta nubwo yari ari mu Rwanda, ngira ngo yari ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa. Ubwo rero niba bashobora kwagiriza ndagize Imana, ni nako bagiriza nyine idamange ko ngo apfobya jenoside, kuko ubu abajenosideri baraheze, ahubwo ubu hasigaye umuntu wese ashobora kuvuga amakosa ya FPR. Ubwo rero numva ahubwo namwe mwari mupfuye kwandika andi mabaruwa mukamushyigikira, ntibumve ko ari wenyine ari kubivuga, hakaba n'abandi bashinganahe batanga ibyabona ko uwo muntu arengana, ahubwo mugakurikirana uwo arengotiye ari gukorera amafaranga nk'ayo. Ikindi rero ntimukibaze ngo amafaranga FPR amakunga yihereza ngo ayajyana hehe, nayo nyine bongera bagafata, tukabibaza iyo yagiye bakayafata bakageza kuyagura abantu nk'abo ngabo, ayandi bakayashyiraho bari guhiga ba Seyifu na bakaregeye n'abandi, kuko ayo mafaranga nta cyamara y'abanyagihugu. FPR ibayeho kwigura gusa, kuko itiguze. Ariko je mako urenda akabazo kamwe kuko mbona unakurikira byinshi. Ikibazo mbaza ngiki, uyu munsi uri kuri radio itahuka ufite position nk'iyi, barakubona swadiza niko bikeka, bashobora bati uri umunegasioniste, uri nge ufite ingengabitekerezo, ntabwo bashobora kuriga jenoside, kuko jenoside ni icyaha ubundi uba warakoze, ntabwo babona nuko bakubakira dosiye. Ariko baragupfusa noneho bamara kugusunika cyangwa bakakurekipera, wajya ku ruhande rwabo bakakwambika umupira w'intore bakaguha ririya darapo ukazunguza ugahinduka n'umunyarwanda. Reka ndangize. Noneho bamara kuguha ririya darapo, bamaze kwambika umupira bakaguha byeri, bakaguha whisky, ukanywa muri ambasade, ukanywa Rwanda Day, mukifotoza bagashyira kuri social media, mugaseka cyane muti turi abanyarwanda, turi muri ndi umunyarwanda. Ubwo bakumva yuko bamaze kukuzana ku murongo wabo, nabo bavuga fata urugero aya mafoto turimo kubona ku mbuga nkoranyambaga, aba bajene barahunakuze, urugero umuntu yageze imyaka 30-40 nta nubwo akiri umwana, nabyita wenda se abajene wenda nubare ijambo nakoresha, sinzi imyaka y'umuntu. Uramutse wemeye ukajya ku rundi ruhande, bya bindi bakurega bihita birangira, kuko nta kese bafite, ntibakujyana mu rukiko, nta cyaha ufite, wageze mu Burayi ufite imyaka 5, wageze ufite imyaka 10, uyu munsi barakwita umunegasioniste, umujenosideri, ariko wemera kwambara irangufero, ugafata rya darapo, ukajya muri ambasade, uhinduka ndi umunyarwanda, bati turakubatije, turakuzanye, uri muzima ku Rwanda rwacu. Niko bimeze. Dore rero ukuntu bimeze Serije. Abantu bagurwa bene uko ni ba bantu babanebwe badashaka gukora, babayeho babangayiza, bateza amaboko, iyo byanze aravuga ati reka njye kwirira amahera, kuko umuntu atikorera, umuntu adakora wese biroroshye kugira ngo aze kurya ayo mafaranga. Ubwo rero umuntu azi neza ibyatambutse mu Rwanda, ntabwo ashobora nubwo yaba akennye gute, barabikora nuko nafite amazina ariko barabikora. Ariko kugira ngo mbone iki Serije, kugira ngo mbone iki cyangwa umuntu angure nge kwifotoza, ni mpamba igihugu nkomeze gufunga abo bantu barenganwa. Erega iyo ugiye hari amenya ko izo nzira karengane no ubuzigambane, tuvuge nk'akarero wari utanze ngo ndagiye ndifotoje ngiye muri ambasade, uzi ikintu mba nkoze, ni ukuvuga ngo njye mba nemeranije na FPR ko ibyo ivuga ari ukuri,
ko abo ambassadeur ndagijimana bari kugambanira abo batwagira mungu mwese aho muri aho ngaho nabandi bose bari muri opposition ko ibyo bavuga ni ikinyoma ati giye nahozemo nenga leta y'u Rwanda bari abagabo ni bambwira ngo mvuga ibi nibi yemba ndu umugambanye mba ndu umwicanya ahubwo abo ya mu France baragwingero barahari nuko tudafite rutonde kandi bafite uburyo babatega kandi bakabikora reka wenda tujye kuri ningingo ariko barahari oya ntibazi ibyo bakina nabyo serije ababyemera ntibazi ibyo bakina nabyo niba ari yo byeri nayigura nkayifungura hano mu nzi wanjye nkayigotomera neza ariko ntarinze kujya kunywa amaraso y'abantu ngo mbagambanire ariko ni ukuri ndakubwiza ukuri ko abo basore turabafite barimo koko urumva ariko kandi dufite n'abandi bazima abo bazima rero nibahaguruke twebwe tuvuge abo badashaka kuvuga nabo bafite impamvu zabo ariko ndababwira ukuri ko ibyatambutse mu Rwanda umuntu abizi ntabwo ashobora kwifatanya nabo bantu b'ikinyoma kandi ikinyoma naho kimaze imyaka yose ndahamya ko kiri kuva ku ntebe ubwo rero nimvisha ko ivyo gye nta n'uwabinkangisha ngo age kunyagiriza genocide yanyagiriza ibindi naho kuvuga ngo buri munsi bazadukangisha genocide ubu rero bageze no kubacitse ku icumu nta wundi muntu asigaye rero mureke tuvuge ukuri naho ibyo byo bari kuvuga byandagiza Imana byo bagiye kwita ku amazi kuko nta ubwo rubanza ntabwo bazashobora kandi ndakurayo ngaho ndi urakoze cyane munyemerere tujye ku ngingo ya nyuma ari isoza emisiyo yacu imugoroba kandi nshimire mwese murimo kutwandikira ndiza ko tumubanye neza kubushyiramo amaso kubadukurikiye batanga ibitekerezo reka turebe ku ngingo ya Kongo twagarutseho ejo hari amakuru turimo kubona yandi mashya ariko ejo ni kuwa gatatu wenda nzabijyamo cyane kuko nababwiye ko mfite ikiganiro kizareba ku ngabo z'u Rwanda muri Kongo ariko kuri mugoroba wenda turagira icyo tubivugaho mu magambo ahinnye ejo twababwiraga ku kibazo cya Koloneli Charles Sematama ndakeka izina ni promotion neza Sematama ko ya ubu yageze mu Minembwe yageze cya mu cyo bita de Haut Plateau hariya muri Sud Kivu nkuko sinari mbizi ejo tuganira njye nakomeje gusoma ariko bagenzi bacu b'abanyamurenge baranyandikiye bati ntabwo wumvise ko makanika yemeye ko bari kumwe ntabwo wakurikiye radiyo ntabyo wamenye ntabyo nari nakamenye by the way nza mu kiganiro cy'ejo ntabwo nari mfite amakuru ko yaba yaratangarije Ijwi rya Amerika ko yageze mu Minembwe nkuko mwabimbwiye ikindi kintu gihari twari tutavuze ejo nuko hari amakuru turimo kubona tubwirwa nyine n'abantu muri Sud Kivu kandi bagaruka buri munsi bavuga bati ingabo z'u Rwanda zirimo zirambuka zaranarasanye kandi n'ikindi kintu kinagoye wenda ari nacyo wenda abantu bagomba kujya bamenya ingabo z'u Rwanda zambuka zifatanya n'abamayimayi iyo zigeze muri Kongo ziri kumwe n'abamayimayi kandi abamayimayi bajya kurasa abanyamurenge abantu bamwe bakavuga bati ariko se abantu bazamenya ryari uwo duhanganye nawe u Rwanda ruraturasa rukaturasa rufatanye n'abanyamayimayi ku rundi ruhande abantu batuye abanyamurenge dufatanye n'abanyarwanda bati twaheze hagati rwose mu gihirahiro abantu bagomba kumenya ukuri kwacu ni ikibazo rero wenda gisaba abanyapolitike nanone bamwe basobanukira politike kuzaza bakabisobanura ndizera ko bagenzi bacu barimo ba Maitre Mili barimo ba Kingungwa n'abandi wenda bazaduha umwanya mu minsi iri imbere bakagira ibyo basobanura kuri radita uka kugira ngo abantu bamenye neza zino ntambara uko ziteye naho ubundi hari amakuru menshi agaragaza yuko hari ikibazo gikomeye magingo ya kandi Kagame aprofita buri gihe iyo igihugu kiri mu kibazo reba nk'ubu LCD cyangwa apa DRC iri mu kavuyo noneho mu gihe bavuga bati ingabo z'u Rwanda muri Kongo naho zirimo zirambuka hari bataye ibyo bavuga ko zambutse muri Sud Kivu muri iyi minsi rwose kandi zanarasanye n'abantu barimo bamwe badashaka ko ziza muri Kongo ariko ziza zambaye imyenda ya FARDC urumva rero bazazatere za FARDC zikaba zijariya mu Minembwe zigakozanyaho n'abantu bamwe na bamwe ntabwo dufite umubare w'abaguye usibye ko dufite reka ndewe ndani hari image y'umusirikare umwe waguye hariya izindi sinzi wenda niba nanazikira ariko wenda nzabikore ejo ariko hari abaguye hariya ku buryo imiryango yabo magingo ya mu Rwanda
babaza bati bite bati umuntu wacu yishwe n'indwara kandi yaguye ku rugamba bagenzi batangaza ko yaguye ku rugamba hari umusirikare dufite waguye muri bira bitero reka dushyire ifoto ye hano kubankura ikibenda kuri YouTube baraza kuyibona ni intambara zimaze iminsi mu kanya zimaze iminsi mite cyane hano rwose muri site Kivu abaturage b'abanyamurenge Imana bafashe ko nibo babigwamo benshi abamayimayi babateraniraho nkuko nagiye mbibona aya makuru uyu musirikare yitwa ndakeka yitwa Kizimana ndakeka yitwa Kizimana yaguye muri ibyo bitero muri site Kivu yita Habimana Emmanuel yaguye muri ibyo bitero bimaze iminsi muri site Kivu akaba rero yaraguye muri izo ntambara ubwo no kubwira umuryango we kwihangana kuko ubundi ni Kagame arimo kwicisha abantu bana b'abanyarwanda urumva amaraso ye yamenekeye hariya nta nubwo yaguye ku rugamba twavuga ko rufite n'ukuri ariko kumva yuko babivuga bati yazize nyine gukunda igihugu no guharanira igihugu urumva ni intambara nyine atarakwiye kugwamo reka tubireke uwo yitwa nyine Emmanuel waguye muri zira ntambara ntiyarakwiye no kuzigwamo Habimana Emmanuel tuwaruka inyuma gato twavugaga nyine kuri koloneli Charles Sematama wamaze gusanga makanika abantu benshi bakibaza rero alliance yabo ariko ubwo ndizera ko nyine babizi bazabitubwira sinibwinjira muri alliance y'amakuru nafitiye gihamya gusa nuko igisirikare cya Congo kiratangaza yuko bano basirikare setu abavuga ikinyarwanda bigumura bakajya gushingwa ngo dukundi twabo udukundi usibye ko bavuga na M23 kandi aba ntabwo bajya muri M23 basubira iwabo mu mirenge mu misozi miremire cyangwa imunembwe ariko nuko umva abakongomani bose babazwa bavuga yuko bajya muri M23 kandi ndakeka ari iminembwe nta M23 ihari M23 ibarizwa muri Nord Kivu ababo yaba makanika na mugenzi we nkuko bagiye bose basubira iwabo Kinshasa bivuga iki ntabwo ndabona reaction yabo n'abantu twavuga Kinshasa ntabwo bambwiye ko batabivugaho byinshi ko hari amakuru bategereje kumenya ariko tuzabimenya mu minsi iri imbere ariko ku ruhande rero rwa makanika afite iyo yatangaje ariko twumvire ku ruhande rwa Kinshasa cyangwa rwa Nord Kivu kubari bashinzwe ubuyobozi bwa gisirikare wamemwomba rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi kufuatilia kwa karibu swala la usalama hasa wakati huu ambapo kuna taarifa za askari watiifu kwa serikali kulitoroka jeshi na kuelekea msituni. Mwandishi wetu wa mjini Goma Oster Malivika ametuandalia ripoti ifuatayo. Ameasi na kuweza kutoroka jeshi nitahofu sana. Mambo Kawaya, kiongozi wa mashirika kirahia wilani Nyiragongo hapa Kivu Kaskazini karibu na mji wa Goma mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, akisema kwamba hali kwa sasa ni ya wasiwasi baada ya taarifa kuzagaa na kusema kwamba kuna baadhi ya askari tiifu kwa serikali ambao wamelitoroka jeshi na kukimbia katika misitu. Kanali mmoja wa jeshi la taifa la Kongo ambaye ameasi na kuweza kutoroka jeshi alafu kujielekeza maeneo pasipojulikana mpaka sasa hivi, alafu sisi tuwe na hofu sana, sababu unajua wakati M23 wameanza hizo kazi zao za kivita walianza hivyo ukikosikia kutokea kwa wanajeshi mmoja ameenda mchana, mwanajeshi mwingine ameenda jioni, mwingine ameenda, alafu baada ya hapo wakaweza kuunda kikundi ambayo waliweza kuita M23. Utafahamu kwamba tukio kama hili lilifanyika wakati M23 ilipoanza hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nimezungumza naye Jean-Baptiste Kasekwa, mbunge wa Goma akiwa bungeni mjini Kinshasa. Jambo hili la wanajeshi kutoroka jeshi la taifa na kwenda kuunda vikundi vya kutatiza watu kwa nani niaba ya kusema wanachunga jamaa zao ni jambo ambalo limewahi kutokea hapo mbele. Unakumbuka wa askari fulani walitoroka kutoka huko Beni wakaacha majeshi yao, hata leo mpaka leo hatujui walienda wangapi. Tunawasikia walifika huko Mulenge wakaanza vikundi, na jambo la kushangaza ni kwamba
serikali haikamate hatua lolote la kupata malipizi kwa wale watu. Chambuzi wa maswala kiusalama nao wasemaje? Huyu hapa Lora Mugiraneza. Katika siku hizi tunaishi siku mbaya sana katika Kongo yetu, na majeshi wengi kufuatana na consultation ama hali ya siasa ya Kongo ambayo ndugu ama rais wetu Antoine Tshisekedi ameweza kukamata, inawatisha watu wengi sana. Alafu kuna wale ambao wanaona kisiasa hawezi kupata umuhimu wala kupata ile mamlaka yao ambao walidhania kukua nayo, na sasa wanapenda waende katika kuunda jeshi ya pembeni ama rebellion ama vikundi vyenye kuasi hapa kwetu Kongo, ili wapate kusikilizwa na rais, alafu kwa mtutu wa bunduki labda rais aweze kuwapokea na kuwasikiliza. Baadhi ya makamanda waliotoroka wakisema lengo kubwa ni kulinda familia zao eneo la Minembwe, Kivu Kusini, ambako wamekuwa kishambuliwa na makundi ya wapiganaji Maimai. Maimai wakisema kwamba wao wanamshambulia kamanda Makanika aliyeasi jeshi la serikali siku zilizopita. Ari Uvira yavuganye na Colonel Makanika amubwira ko Colonel Sematama Charles yamushiki yaraje batugezemo iri kumwe turafatanyije mugambi wo kurwanya abaturage. Yaba yarababwiye ko ari impamvu yatumye ava mu gisirikare cya FARDC akabasanga mwebwe Colonel Makanika. Izo mpamvu natwe zadukwiye mu gisirikare cya leta zikatuzana kubana n'abaturage no kwanga kurebera abaturage bishwa leta irebera iyambuye inshingano zayo, ahubwo igashyigikira abatsemba abaturage. Nizo mpamvu zatumye imiborongo y'abaturage bari gupfa bishwa rubi akarengane niyo yamuzanye na yatuzanye na yazanye n'abandi nayizokana n'abandi. Yaba yaraje ryari abageraho gute? Igihe yaziye ni ukizi, ariko njewe ndera gusa ko yatugezeho ejo dimanshi. Hari abandi basirikare yacikanye nabo? Oya, ejo wenyine undi n'abazaza wenyine, ntabwo ari ibintu bisaba ko yana basirikare umuntu wese agenda ubushake. Shize umwaka mucitse igisirikare cya Kongo muza gutabara abaturage, hari ikintu kuva mwagera aho ngaho cyaba kimaze guhinduka? Cyarahindutse kinini cyane, twabashije gutuza abaturage mu duce, twabashije gukuramo abicanyi. Ubu abaturage baratuye, barahinga, baroroye, abana bariga. Iyo ni intambwe ikomeye, amayira ataragendwa garagendwa, urumva. Iyo ni intambwe itari ngo imaze kugerwaho, izindi zizagerwaho. Ko Colonel Sematama yacitse igisirikare cya leta akabasanga, ntimufite ubwoba yuko leta izongera imbaraga mu kubarasa? Kandi mwari mufite abandi banzi bataboroheye barimo ba Mayimayi ndetse n'inyeshyamba z'Abarundi za Red Tabara. N'ubundi imbaraga ntabwo itazongereye, yazongereye abica abaturage, izibongera munsi ku munsi, inazibongereye si igitangaza. Igitangaza ni uko ahubwo yakwisubiraho, yabarumbwiye tese leta niyisubiraho igakora inshingano zayo. Tese muzogera gute? Nako kuvuga ngo leta izongera imbaraga, ibiki izo yongera kubicanyi bari kwica abaturage, bari kutwicira, bari kugiheku, nta zindi izizongera nazo si gutangaza. Ni ibisanzwe turabizi ko ari wo mugambi ije yagombye ko leta abikoze, ahubwo ikora ibitari byo. Ko abasirikare bakomeje kwiyongera muri twigwaneho, ntishobora kuzahindura umurongo yari ifite wo kurinda abaturage bigahinduka umutwe w'igisirikare witwaje ibigwanisho? Nta murongo uzahinduka wo kurinda abaturage, ntabwo wahinduka. Abaturage bafite akaga, bari mu ntambara, badishwa umunsi ku munsi, baranyagwa, barasenyerwa. Uruma nta mpamvu umurongo wahinduka wo kurinda abaturage, kuko n'ubundi ntabwo ari aha twagombye kuza guhindurira umurongo. Aho twari mu gisirikare cya leta twari dufite imirimo twagomba gukomereza muri njyo, hano nta fiyeri ihari, nta zindi nyungu zihari ukuye kurinda abaturage no kwanga ko abaturage bapfa rubi. Tugihari duhumeka, nta kandi kazi dushinzwe, nicyo twambaye gukunda abaturage n'ibyabo. Nta murongo wahinduka rero. Naditahuka muramwumva rero Colonel Makanika ati nta murongo wahinduka, bati iby'ishyaka tirikadati ntabwo turabigeramo. Ariko abo tuganira bavuga nyine ko ibintu birimo gufata intera bishobora guhinduka igihe cyose, bitewe n'uko
momentum mirimo yagenda hinduka kireko utabibona momentum birahinduka bitewe nuko nyine na kinsha arimo kwitwara guverinoma nimara kujyaho yose wenda bamaze gushyiraho leta tuzareba n'abayobozi b'ikinsha niba bazabona imyanya bamwe barambira bati bizaterwa na none uko tubona kisekedi mu butegetsi bwe niba dakizemo wenda Zarias Ruberwa ntashyiremo Moise Nyarugabo bare Nyarugabo wenda ashakora isefe ko n'umudepite ndakeka nta kizahinduka mu nteko ariko muri gouvernement nka ministre former ministre wa decentralisation Zarias Ruberwa muzi neza ko ariwe twavuga umuyobozi w'abanyamurenge kugeza amagingo ndakeka ariko bimeze aramutse wenda adaho imirimo byagenda bite abasirikare bakuru bo barabitekereza bate ariko buri wese navuga ko adasinziriye waba ko ari umunyamurenge usinziriye ababeshya byo kereka utabikurikira ariko ngenda bikurikira ndabizi mfite amakuru inside wenda umuntu atavuga kano kanya hari ibintu bikorwa rero birakorwa muri Congo ku ruhande rwa Congo birakorwa ku ruhande rw'abanyamurenge bari hanze ya Congo birakorwa kandi kuko bafite n'ukuri ko kubikora nta kuruso wambwira ngo uraryama ugasinzira wa mugani utangatangwa hirya no hino nkurikije ko abakongomani barimo kwitwara muri iminsi kubaturage b'abanyamurenge nabo bagomba kugira amakenga bakavuga bati bino bintu biragana hehe bakiye mu bibazo bikomeye usibye iby'intambara z'icyenda n'umunani barishwe baratwitswe za Kinshasa n'ahandi hose mu gihugu bafite rero uburenganzira bwo kutozongera kwicwa nyine nuko bicwaga cya gihe imyaka ishize ari myinshi kandi bariyubatse no mu gisirikare bariyubatse bafite imbaraga nabo kibazo kureba niba ubutegetsi bwa Kinshasa bwo bwiteguye kugira ngo bugarure amahoro mu gihugu burebera abaturage bose icyarimwe bubacungira umutekano bose icyarimwe naho kuba wenda badezerita bakagenda bafite impamvu kandi bashaka kuzasobana kuzumvikana ingingo ndababwira ko nzayigaruka ariko ndimo ndashaka abanyamurenge bagenzi bacu nyine ko n'ingingo ibareba batubwira impamvu n'uko babitekereza ariko ntacyo tuza kuyiganiraho mu magambo y'inye kuko bo baravuga bati abanyarwanda mugana ku nyigwacu ntabwo muyumva muyivuga ko muyishate mutanayisobanukiwe ariko nabo baduteze amatwi kandi bari muri za audience zacu ku murongo wa telefone bagenzi bacu turi kumwe hano buri wese wenda iminota ibiri itatu kuri ingingo mukurikije ya interview uko abasirikare bakuru ba Kinshasa bababona bati ni abantu badesertinga bakagenda bajya gushinga imitwe yabo dukundi twabo siki baba biterwa n'iki n'abasirikare babo bagenda ku mpamvu zabo cyangwa nuko babona ishyamba atari ryeru byose birashoboka reka duhere kuri mugenzi wacu gatandatu icyenda icyenda umunani kuri ingingo ya Congo urayibona ute cyane cyane yuko ubona muri iyi minsi imitwe ishyushye ku ruhande rumwe turabona ingabo z'u Rwanda zambuka bakaziha imyenda zikinjira kandi mu zihungabanya ziranahungabanya abanyamurenge ku rundi ruhande turabona nyuma ya Makanika undi musirikare mukuru aragiye Charles ku ruhande rwa Kinshasa bati bagiye gushinga udukundi twabo rwo kurwanya ubutegetsi bwacu sinzi wowe uko bibona no kubyumva urakoze cyane Serge buriya hari ikintu abanyamurenge bagomba kumenya ko bari hagati nk'ururi ko umuntu utamutse cyane bashobora gushira kuko situ abanyamurenge bagambarirwa na bene wabo ibi ngibi ugomba kumenya nk'umunyamurenge se abari mu Rwanda akabona abantu bambaye imyenda y'abasirikare ba Congo akajya kumva kuva ari kurasa mu murenge uwo munyamurenge ntashobora guhaguruka avuga ati iyi ni ibiki umunyamurenge uri hano hanze abona nk'ibyo bintu agakomeza avuga ngo Kagame ngo nahaguruke arahaguruka gute kandi afite umugambi wo kubarindwa icyo mbona njyewe kigamizwe kiri hagati ya Tshisekedi na Kagame kugira ngo Kagame ate mu rwobo Tshisekedi nuko azica ajye afite umugambi wo kurimbura bari abanyamurenge bose azaga afite iyo urebye ntabwo nari nabikoreye ariko hariho
urebye ubona ko hariho nka propaganda iri kugera mu gisirikare cy'abakongomani abakongomani ibumvisha ko ari abantu b'abanyamurenge atari abakongomani kandi iyo propaganda ikorwa n'abantu biwe noneho ikizakorwa ni uko mu minsi mike dushobora kumva mu gisirikare cya Kongo bari kurasa ubwabo ku bwabo rero abanyamurenge bagomba kuba maso cyane kuko bakamenya uwo bahanganye uwo ari ntabwo ushobora kumbwira ukuntu urege itabara yatorerwa mu Rwanda igahabwa minisiyo n'u Rwanda ikahindukira ikajya kurasa abanyamurenge icyo nicyo ni ikintu abantu bazi ko abanyamurenge bajya bagitekerezaho ngo barebe icyo kintu icyo ari cyo kandi nabwo ubwabo cyabagabanyijemo kabiri hari benshi ntabwo bumvikana uko icyo kintu bamwe bavuga ngo reka dango ntabwo ari bo ngo reka dango abandi ngo icyo kintu rwose nibadakanguka ngo barebe ikibarindiriye baraba nk'abatutsi bari mu Rwanda muri 1994 mbere ya 1994 niko biza kugenda yewe niko mbibona abanyamurenge rwose njyewe numva ko hari abantu ho gusengerwa no gutabarwa ndetse no kwegirwa kuko bari mu bintu batazi nabo hari abatari bamenya uriya muntu ari we njyewe mbona ariko bimeze bari abamakanika urabona ntabwo ubona ukuntu makanika asohoka ari wenyine undi agasohoka ari umwe kandi wakumva amakuru ukumva abanyamurenge ni benshi mu gisirikare abamburwa inka nyinshi zari n'iz'abanyamurenge n'iz'abari abasirikare ibyo bintu rwose ni ibintu abanyamurenge bagomba kurebera batagomba kurebera hasi yo kumva ngo dufite bizinesi mu Rwanda cyangwa dufite iyi ni ibintu bagombye kurebera kubera ko bavuga ati eske dukomoka he bizarangira gute murakoze urakoze cyane ni ikibazo kigomba kuganirwaho n'abantu babizi bakanatanga inama n'imirongo migari kandi ndizera ko tuzabona muri iyi minsi reka tujye kwa mugenzi wacu nawe atanga itekerezo dusoze ikiganiro Mako niba kuri ingingo ari kivugaho mu magambo ahinnye turakwakira yewe ku kibazo cy'abanyamurenge hari ibyo mvugaho kubera ko abanyamurenge icya mbere cyo baguye mu mutego nk'uw'abanyarwanda baguyemo ko ngo Kagame aje kubarengera ngo nuko bifatanya nawe bazi ko bari kumwe n'umuntu kumbe byari ibikoresho yagomba gukoresha kugira ngo agere ku byo agomba kugeraho ariko kandi abanyamurenge buriya bafite ingorane zikomeye cyane gusa nashobora kwirirwa njya kure gute umuntu yavukiye ahantu imyaka magana n'amagana naho baba bavuga ko bavuye mu Rwanda ibyo biramaze kuko abariho ubungubu aho mu Rwanda siho bavukiye ikibazo cy'abanyamurenge leta ya Kongo niyo igomba kubamara kandi leta ya Kongo ifite inshingano zo kubarinda yewe rero iyi ngingo bari gufata bavuga ko batorotse igisirikare gusa niyumvira ko bamaze kubona ko Kabila avuye muri Kongo kumbure baravuga ati reka ahangaha birakomeye kandi iyo bigenze uko nyine urabizi neza ko bari ababembe nabo bantu abo bantu bandi bo muri Kongo ntibaboroheye numva ko kujya kwirinda rero gye numva ko ahubwo n'abasigaye bose bamanuka bakajya iminembwe batarinze gutegereza ngo Kagame azaza kubahinda ngo aje kubatabara ama ibindi bintu bindi gusa urabizi neza ko iyo ngingo ya Kagame yo ndabivuga kuko nibyo ukunda gukoje Kagame kuri mwemanga ko ariko iyo si ingingo twapfa Serge ibyo tutumvikanaho ibyo bisigara ku ruhande tukavuga ibindi bintu gusa nemera ko abanyamurenge nibahaguruke ubwabo mbere bose bashireyo basubira iminembwe bigwaneho kubera ko abanyamurenge mu byukuri abantu bagize ngo ni abanyarwanda ngo aho mu Rwanda si iwabo bazi naho ngaho nkuko nanjye wambwira ngo nisubire iyo basogokuru baje bazananye sinagukundira urumva none abantu bamaze imyaka majana bari hariya ngo nibasubire iwabo mu Rwanda si iwabo ni hari iminembwe numva rero ko abo bari gutoroka ahubwo nibahamagare na bene wabo bahagare iminembwe birwaneho kuko nzi ko basumbirijwe n'abo babembe n'abandi bantu atari ivyo rero barabamara kandi one ndabona ko yafunze amaso ku kibazo cy'abanyamurenge numva ko ahandi ndi kwibaza kubera iki batangiye gusohoka mu gisirikare bari kuvuga ko uwo Luka Atanasio yishwe ibyo byose ni ibibazo twibaza ariko rero igikuru ni uko niba intumbero yaba ari ukuba ngo reka dukore ikundi yacu yo kurwana ku banyamurenge
byanaba ngombwa bagakora n'iyo kundi ya wawasi y'ikiroberi nabo bakabashyira mu butegetsi bwa Kongo ko n'abenegihugu ba Kongomani n'ahandi hantu bazaza kuririra nta wundi muntu bazabwira bo ubwabo ntibazihagararaho hanyuma rero amakungu akabatabara ariko babanje kwihagararaho gye ndumva ibyo bari gukora gye nta kosa ndibonamo kuko akanyanyaso muri isi ni kenshi cyane umuntu akakurenganiriza ukutama ukuri kandi mu by'ukuri nta kindi kintu aba ntari kindi cyakuzi ku banyamurenge keretse gusa wa mutego batawemo na FPR ngo baje kubarengera kundi baje kubata mu kaga FPR ikasaburi igisaburi kisubira mu Rwanda ahubwo aba bagambana nyine nabo ngabo bibereye mu Rwanda nabo bagomba ubutegetsi naho nge ndumva nta kindi kintu nta yindi ngingo bafata biramaze ibyo bakora byose ari bavuga ko baje kwirwanaho nge ndumva nta kosa arimo nanjye mbishoboye naga kurwana kubanje murakoze Serge urakoze kandi ubivuze neza buri wese abagomba kwirwanaho nta gutega kandi ngo wicwe ubu ngubu amakuru arihuta buri wese abasha kubona information kera buri abantu banishwe ko nta koranabuhanga ryabagaho nta gusheringa amakuru byabagaho uyu munsi rero yibona ko umuntu yugarijwe agomba gushyira amagara ye kandi ndakeka birumvikana reka mbashimire abo bagenzi bacu mwese mwagize mutwandikira hari uwanyandikiye hano ati Serge ati iyo foto nanjye nayibonye ahubwo amandi mafoto ati ahubwo tubariza abana bacu barazira iki bose ko bavuga yuko ngo baguye mu majyepfo ariko amajyepfo ntavugwe bari kuri YouTube murabona abana bato cyane b'imyaka 10 n'ingahe rwose 16 17 ndakeka ariko bangana abo bana bose ngo baguye majyepfo ngo abandi ngo ni indwara ariko aba bose biravugwa yuko baguye muri Congo mu ntambara nk'izi babashowemo ababasha kubidentifika kamenya amazina yabo mwazayagira kuri aditahuka murebe ukuntu bangana abana bakiri bato cyane kuri Facebook mwayabona cyangwa kuri YouTube live yaraditahuka aba bose ngo baravuga ngo baguye majyepfo baguye ni hehe amajyepfo arya ni hehe abenshi rero bati ni muri Congo bajyanywe ntibagarutse aya ni amafoto rero atugezeho muri kano kanya turi mu kiganiro iriya Emmanuel nari nayiberetse urabona ko nawe agarutseho abamenya amazina yabo rero mwayatwandikira twarabigarukaho mu biganiro cyacu cy'ejo munyemerero dusa ikiganiro cyo tubakunzi bateze amatwi radita uka duharanire kubana mu mahoro duharanire impinduka duharanire guteza imbere opposition yacu kuko opposition yacu niyo musingi tuzakuramo kugira ngo dutsinde kaga nkuko twataye tubivuga nyamuneka turasabwa kumenya neza uwo duhanganye nawe iyo uzuhanganye nawe umenye uburyo urwana urugamba iyo uzuhanganye nawe umenye uburyo upanga iyo uzuhanganye nawe umenye kugira intelligence gukora gushaka amakuru no kuyabika umenye uburyo witwara ariko uzasanga abantu bamwe bashaka kugaba ibitangaza nyine nk'abashaka gukora politiki nk'abakina sinema ibyo rero ubigwamo cyangwa ukabiramo n'isanganya ugasanga noneho dufasha umwanya mwinshi tujya gusanasana ibyangiritse banyarwanda rwose mukora politiki nongere mbisabe mugire ibanga rikomeye mugire ibanga mukora ibintu aho muherereye ntibivuze ko duhurira mu rwambo umwe ntibivuze ko muza mwihurira ariko mugire ibanga naho muri namwe kugira ngo twevite za casualty tubona buri gihe gwara dutabaza gwara tubanga ngo twabuze umuntu gwara tubanga ngo nyamureka kanaka ya buri birengero ndabasaba rwose twihangane ko ni ubutumwa bagenzi bacu bari mu Rwanda baravuga bati turabibasabye mwe mufite amaradiyo mu bitangaze turababaye turashaka kumudutabara ariko gukora twumva ngo mwakozwemo mwahuye n'insanganya ntidushaka kugera kubyumva ubwo n'ubutumwa bw'abanyarwanda mu gihugu rero bahora banyandikira bansaba kandi zira ko baranasenga bati rwose turabasengera kuba n'abanyarwanda basengera bashaka ko mutsinda urugamba ariko mukaba mutabyumva mukomeje gutatanya imbaraga no kuryana hagati yanyu ubwo nayo masengesho imana izagera ihagarike ariko ndizera ko imana itazaduterana mu nyemerero dusore zangaha nshuti bakoze batema turaditahuka tuzongera ejo ku mugoroba aho tubafite ikiganiro cyiza kandi nze kumuzakunda muzaze muri benshi nabwira rero murararyana bagiye kuryama umunsi mwiza arimo kubyuka turabakunda kuri raditahuka abantu b'agaciro na hejo ndivogezwa n'ingabo kwa ngango kongera kuhagahindura yatsinze ibiganiro nanjye musubiza ko ntaganira n'ingari Thank you.
Nyamahoro.